muri icyo gihe rero nza gukora impanuka, ndabyibuka habayeho umukecuru araza, habaho abahanuzi pe barahari kandi b'Imana, njyewe nemera abahanuzi cyane. Uwo mukecuru araza nsanga aho nabaga, arankomangira ku rugi hari nka saa 11 za mu gitondo, arambwira ngo ibintu bigiye kukubaho ngo mvuye gusenga ngo Imana inyobora kuri iyi nzu. Ndavuga nti si biki mukecuru, nabaga nasenze nahoranaga icupa ry'inzoga. Mu gitondo nanywaga icyayi cyitwa Primus, nicyo cyari icyayi cyanjye. Numvaga aribwo buzima bwanjye, numvaga nshaka no kuzakorera publicité Primus y'ubuntu ako burarirwa. Numva nshaka kuzabakorera publicité, ntimubizi ko kugira ngo ukore publicité baguha amafaranga se, njye nashaka kuyibakorera ku buntu. Avuga ngo harakabaho burarirwa yaremye inzoga. Hanyuma arambwira ati ibintu bigiye kukubaho nudapfa uzabaho. Numva ngizemo ubwoba mu mutima, ndamubwira nti mustecu wansengese, ati mvuye gusenga nari ndi ku musozi, umwuka w'Imana arambwira ngo nze kuri iyi nzu nkubwire ngo ibintu bigiye kukubaho nudapfa uzakorera Imana. Ako muri icyo gihe na mbere yaho gatoya nagiye mpura n'abakozi b'Imana batandukanye, bakambwira ngo wowe ngura gapfura icyo ngura gapfusenga ngura, nkababwira nti tu nti mwebwe ndasenga ndasenga iki, nimwe musenga Imana yabagiriye neza, njyewe ntabwo Imana inzi. Hanyuma rero uwo mukecuru amaze kumbwira ayo magambo numva ngize ubwoba bwinshi, ndamubwira ngo ansengere, arambwira ngo hoya ngo imbaraga zo kwisengera ziri muri wowe, arigendera. Haciye iminsi mike cyane mpita nkora accident mbi cyane, nakoze accident nari ndi mu ikamyo mvuye ku mupaka aho bita Cyanika, no mupaka wa Uganda utandukanya Uganda n'u Rwanda uba mu Ruhengeri. Nari nsigaye mbi Musanze kubwa ibihe, ntago nabyo nabijyamo twarara hano. Hanyuma nagombaga kuva muri iyo modoka, iyo modoka yagombaga gupakurura i Musanze mu mujyi, hanyuma ngendana nayo tugeze ahantu hamwe, ariko ubwo nari nagiye gusindira ku mupaka, nagiye kunywera inzoga numva nshaka kuzana n'iyo modoka kugira ngo nzanire ibintu yari ihetse. Ndasinda cyane ngo inzoga nyinshi, umushoferi wayo nyine ndamubwira nti ndashaka kwicara muri kariya gatanda, nkumva umunyenga w'iyi modoka yari ikamyo izi Actros zifite amakontineri abiri, yari ipakiye sima nyinshi cyane ngira ngo yari narengereye, ariko ngo yavuye Uganda kuyizana yumva imodoka idafite umwuka uhagije, baramubwira ngo nayijyane mu Ruhengeri mu mujyi aba ariho bayipampinga bayihereza umwuka, ko ziriya kamyo murabizi ko feri zayo ari umwuka. Ayimanura rero ahantu bita mu Gahunga ku mashuri, ninjye wari wabimusabye, yambwiye ati hoya mabuja igendere muri bisi ndagusanga, nti reka ndashaka kugenda n'umunyenga w'iyi modoka, nisabiye lift y'urupfu. Tugeze aho bita mu Gahunga rero ku mashuri, mu gihe imodoka itangiye kumanuka aho hantu mu Gahunga haracuramye cyane ku bantu bahazi, ego ihita imyuka irashira iratujyana imodoka. Ndabyibuka natangiye kugenda mburi ubwenge, igeze nko hagati turimo kugenda tubona abantu bari kuyibona bari nkwakurigiriya, babona umuvuduko iriho kandi urumva Actros ukuntu ingana, imodoka zikiroha mu gishanga zose, mpita ntekereza ikintu kigiye kutubaho. Nibwo natangiye gutakaza ubwenge, simbyibuka, yaje gukubita rero ahantu mu musozi, bambwira yuko ngiye bansanze ahantu mu mucanga, nararenze yarakubise bamwe harimo n'ababuriyemo ubuzima, iranjyana njyewe nikubita ahantu bansanga ndyamye ku mucanga wa Kayumbu, niba ari wa Kayumbu simbizi, bansanga ndyamyemo napfuye nyine, ku buryo icyo gihe bahise baravuga kuri radio ya Musanze, baravuga ngo umudamu wari uri muri iyo mpanuka ngo yahise yitaba Imana. Iyo mpanuka nayivuyemo ndi paralize uruhande rwose rw'ibumoso. Muri icyo gihe rero nibwo nahuye na Kristo, ndabyibuka nagiye gusengera ahantu ntagombe. Tuwe kwa maombi yako, mimi nitasimama tena. Tuwe kwa maombi yako, nitabarikiwa. Ravuki bana neza. Yesu turagushimye, tugwaye icyubahiro mwami, turanezerewe cyane muri uyu mugoroba waturemeye ngo tuwishimiremo kandi tuwunezererwemo. Turagushimye ko ari wowe gucungurwa kwacu, turagushimye Yesu ko ari wowe imbaraga zacu, turagushimye ko ari wowe buzima bwacu. Haleluya, uhimbazwe mwami, turagushimye kubw'aya materaniro y'umugisha waduhaye mwami. Uganze Yesu, icyubahiro cyawe nicyo gikenewe muri iyi minsi ya none.
ubwiza bwawe mwami haleluya reka buganze mu mitima yacu umurike ahatabona mwami Yesu umurike ahatabona oh turagushimye Yesu turakunezerewe imbaraga zawe nizo zo kuvugwa zonyine imbaraga z'umuzuko wawe mwami izina ryawe risumba amazina yose reka risumba ikintu cyose mwami wanjye muri aya materaniro reka rikora imirimo yawe mu mitima yacu reka rigira aho ridukura mwami n'ahandi ridushira kuko izina ryawe mwami rivuzwe ibintu byose bica bugufi haleluya urakoze Yesu turagushimiye icyubahiro ni cyawe izina ryawe ryubahwe muri aya materaniro mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen haleluya no munezero udasanzwe kuba mu nzu y'Imana duteranye nk'abana b'Imana haleluya shimi imana muri uyu mugoroba imana tugiriye neza ikaduha umunsi mwiza kugira ngo twese dusangire ijambo ry'imana kandi ikaduha umunsi mwiza kugira ngo twese duhure nk'abera haleluya shimi imana rero kubwo ubutumire bw'itorero n'ukuri imana ibaho umugisha abayobozi nceshwe bugufi cyane imbere yanyu imana ibaho umugisha mwinshi kubwo kunyemerera guhagarara hano ntabwo ari ibisanzwe sinjye mbifata nk'ibisanzwe njya numva ari igitangaza gikomeye cyane ngiye kuvugaho ubuhamya gatoya kugira ngo mwumve igitangaza kirimo kugira ngo mbe mpagaze hano imana rero ibaho umugisha abashumba bakuru n'ubuyobozi bwose bw'itorero abashumba bose bateraniye hano nshishwe bugufi cyane imana yo mu ijuru ibaho umugisha kandi nshiye bugufi imbere y'itorero ryose rya Betami ndabahobereye muri Kristo Yesu kandi ndabakunda kumusaraba niho twaboneye gukira no kubabarirwa niho twaherewe niho twaherewe ese narisha isi narisha yo kwitwa abana b'Imana subiramo ku musaraba wa Yesu ku musaraba niho twaherewe gukira no kubabarirwa niho twaherewe sinarisha niho twaherewe sinarisha yo kwitwa abana b'Imana abamwemeye bose bakanamwizera yabahaye ububasha bose yo kwitwa abana bamwemeye bose bakanamwizera yabahaye ububasha bose ku kwitwa abana b'Imana ku kwitwa abana tumuhereze icyubahiro mwami Yesu nitwa Umutoni wa Sepamela ndi umukobwa ushima Imana ukunda Kristo sengera muri Shekinah Revival Church Ndera umushumba wanjye ni Jane Bisangwa ibirenze ibyo Imana iduhana umugisha nashakaga kubasangiza ubuhamya bwanjye ni burebure cyane ntago nabuvuga muri uyu mugoroba ngo dutahe ariko ndagerageza kugenda mbucamo ibice bike ariko nagira ngo mbere yuko mvuga ubuhamya bwanjye vugeho gato ku ijambo ry'Imana minota mito cyane ndagira ngo dusome mu gitabo cy'Abakorinto ba kabiri ibice bitanu murongo wa 17 Abakorinto ba kabiri ibice bitanu murongo wa 17 ndasoma mu izina rya Yesu umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya ibya kera biba bishize
dore byose biba bihindutse bishya. Amen. Reka nongere nsome. Umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. Amen. Nifuza gusoma n'umurongo wa 15 maze nkatangira kuvuga ubuhamya cyangwa nkavugaho gato kuri iri jambo maze tukavuga ubuhamya. Kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babeho ku bwoba bapfiriye akanabazukira. Amerika naho masubiremo. Kandi yapfiriye bose, iryo jambo bose namwe muri kuryumva, yapfiriye bose n'abataravuka n'ibinyejana biri mu nda z'abasore bari hano n'abakobwa. Duhereze Kristo icyubahiro cyinshi. Haleluya. Bo kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo batangire babeho ku bwoba bapfiriye akanabazukira. Amen. Mu bihe byashize numvaga mfite teme ivuga kuba icyaremwe gishya, numva nejejwe cyane no kuba icyaremwe gishya, numva ko ubwenge buhinduka, numva ndanezerewe kuba icyaremwe gishya bimbera ikindi kintu gikomeye. Najya kubwiriza nkumva icyaremwe gishya. Igihe cyose mpagaze imbere y'abantu nkumva icyaremwe gishya, ndavuga nti Mwami Yesu we, ndagushimiye ko umpaye ijambo ryiza. Haleluya. Ariko mwanyemere tukabanza tugatera haleluya wa. Tuzamurire Imana icyubahiro. Tumuhereze icyubahiro Kristo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya! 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 Oh, haleluya! Haleluya! Nda zaburi ijana na gatanu ku rupapuro rwo hasi. Urupapuro hasi hahera. Ntabwo ari amagambo Dawidi sinzi uwa yanditse. Aravuga ngo haleluya, urisobanura ngo nimushime Uwiteka. Ni ku rupapuro hasi hamwe hajya bimwe bita amashakiro. Ubusobanuro. Aravuga ngo haleluya risobanura ngo nimushime Uwiteka. Amen. Nako nagira ngo umuntu utakaza akajyane, bisobanura ngo nimushime Uwiteka. Amen. Nari mvuze ngo umuntu wese yari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ibya kera by'uwo muntu biba bishize, ngo dore none abahindutse biba bihindutse bishya. Nabajije umwuka w'Imana cyane ndamubaza nti se ni icyaremwe gishya mwami, nakigereranya n'iki? Njye nkunda kubaza mwuka wera kugira ngo ntatanga ibyo abandi batanze cyangwa ntasubiramo ibyo abandi bigisha bajya bigisha, ahubwo barumva nshaka kubaza umwigisha wacu mukuru. Haleluya. Abaza ni mwuka wera we, icyaremwe gishya bisobanura iki? Numvaga nanjye ntabyumva neza. Hari igihe uba uri kubwiriza ibintu cyangwa uri kuvuga ibintu, rimwe na rimwe ugatanga ibyo Imana iri gutanga, ariko ntiwitange wowe ubwawe. Navuze ngo hari igihe ujya utanga ugatanga ibyanditse aha, bimwe Pawulo yavuze ngo inyuguti ngo iricisha ngo ari ku mwuka wakagira gute. Haleluya. No, numva sinshaka kuvuga ibintu bimeze nk'inyuguti, ahubwo ndashaka ibintu byahindutse ubuzima muri njyewe. Haleluya. Kugira ngo n'abandi nibitembera muri bo bitange ubuzima, kuko burya ntago wahereza abantu ikitarahinduka ubuzima muri wowe. Ikintu cyabanje kuguhindura nicyo gishobora guhindura n'abandi. Imana idufashe cyane. Haleluya. Mbaza mwuka wera ni ikintu kitwa icyaremwe gishya, nakigereranya n'iki? Nza kugira amahirwe njya mu iyerekwa, nari nzi ikinyabwoya ko kijya gihinduka ikinyugunyugu. Namwe murabizi? Ngiye kubivuga minota mike ariko mumbabarire mu ntege amatwi mubyumve. Ikinyabwoya buriya, ikinyabwoya kiriya kijya kigenda hasi kikaryana. Buriya kiriya kintu uko kigenda nuko gisa, ubona gisa nabi kigasa umukara, kikaba ari ikintu kidafite umumaro. Kiriya kinyabwoya mukongera mukabona ikinyugunyugu kiri kuguruka hejuru. Buriya biriya binyugunyugu byose bituruka mu binyabwoya. Ahubwo kugira ngo haboneke ikinyugunyugu cyavuye mu kinyabwoya, habaho iki? Habaho urugendo bita metamorphose. Ibyo bintu murabizi? Kugira ngo abantu bize biyoloji barabyumva. Habaho metamorphose cyangwa se icyo bita guhindurwa. Ndirimba ariko numvisha akantu abaririmbyi baririmbyemo baragacurikamo gake, ngo bamwemeye bose ngo bakamwizera, ngo yaduhaye ububasha bwo kwitwa. Ntabwo yaduhaye ubwo kwitwa, ahubwo yaduhaye ubwo kuba, kuko ni ku ijambo ry'Imana rivuga. Haleluya. Kuko bihindutse kwitwa, nasaba kuba umwana wa Pasa Kanziga akamamagara akangira umwana, akabivuga no mu irangamimerere bakanyandika, ariko batujyana gupima DNA bagasanga ntago ndimo. Duhereze Imana icyubahiro we.
hano Yesu we ntabwo yigeza tuhereza kwitwa ngo bamwemeye bose bakizera izina rye yabahinduye kuba haleluya ndanezerewe kandi noneho ikinyabwoya kiriya kigenda hasi kinjira mu gihe bita metamorphose ikinyabwoya nkigereranya na Adamu wa mbere ubuzima bwa Adamu wa mbere noneho ngasanga ubwo buzima nyine n'ubuzima ni ikinyabwoya ntago nge navuze umuntu ndi kwivugira ku kinyabwoya noneho ikinyabwoya twasomye baratubwira ngo umuntu wese ari muri Kristo Yesu ngo bari icyaremwe gisha noneho ndava Kristo we none se mu kinyabwoya ni ikinyugunyugu icyaremwe gisha bishatse kuvuga iki Hallelujah. No bishatse kuvuga ngo ikinyabwoya cyabaga mu buzima bwacu bupfuye butagiraga hamwe abana mujye mubona mu rugo umwana abonye ikinyabwoya arahamagara ngo mama ngo mama ngo ikinyabwoya bakamubwira ngo fata uruka bambira ugira gute namwe murabizi ntabwo ari ukugikubita ni ukukica fata uruka bambira ukica kubera ko ubuzima bwacyo bwuzuye urupfu najye mvuga gatoya ku kinyabwoya ikinyabwoya buriya mu buzima mu mibereho yacyo ntabwo kiryana kubera ko gishaka kuryana mu miremerwa yacyo kiraryana kuko niko kiremwe iyo giciye ku muntu kiramubaba ariko ntago kiba kiziko kiryanye iki kibwira ko kiriye umuntu nuko bakica nyine mu miremerwa yacyo ntago kiziko kiryana kiraryana ariko ntago kibizi nyine ni kamere yacyo kuryana ariko kuryana nta ruhare kibigiramo kubera ko ntago kibizi none gihora gipfa ariko kizira ubusa abantu bose baragikubita ariko kirengana none hajya haba igihe ngira ngo namahirwe imana yahaye ibinyabwoya mana we haleluya haleluya kikinjira mu gahe ko guhindurwa ariko navugaga kitwa metamorphose hanyuma ko gahe ka metamorphose kikajya ahantu kikahingwa abantu ugiye kuri za gugo n'ahandi ureba metamorphose n'urugendo ariko kijya kijya ahantu kikikuba kikavaho bwa buzima buryana bya bindi byose byari biri kuri icyo cyaherezaga abantu bidashyitse kikinjira ahandi hantu bagihereza ubundi buzima busha noneho mu gukurwaho bwa buntu buryana n'ibindi kigatangira kugenda kizana ubundi buzima ariko kugenda kivamo amababa muri cyo kigatangira guhinduka kikaba ikindi kintu kitari kiri cya kindi muri uko guhindurwa bikazagera kuri finissage cyamaze kuba ikinyugunyugu noneho mumbwire cya kintu kiri mu ibanga kiri guhindurwa cyaryana gacicaga abantu noneho gitangiye kujya mu bantu cyahindutse ikindi kintu cyagize amababa cyagenderaga hasi cya mbere gitangiye kugendera mu kirere haleluya cyasaga nabi cyasaga umutkara cyatangiye kugira amabara meza muri cyagihe abana babonaga ikinyabwoya bakagikubita icyo cyavuyemo cyo barakibona bakavuga ngo mama mbonye ikinyugunyugu bakacirukaho haleluya haleluya niryo jambo ritubwiye ngo umuntu wese ari muri Kristo Yesu ngo abari icyaremwe gisha ibya kera biba bishize dore none biba bihindutse haleluya reka mbabwire twagiriwe amahirwe akomeye cyane muri Kristo Yesu umuntu wese utarinjira muri Kristo aba baririmbyi baririmbye neza numva ndanezerewe nshaka guhaguruka baravuga ngo ushorere imizi muri we koma mbese ni ugushorera imizi mu kintu cyahawe ubuzima bivuze ngo nanjye nishorere imizi muri cyo nanjye ndagira gute ndahabwa ubuzima haleluya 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 nsanga ubuzima bwacu muri Kristo Yesu bwatakaje ishusho ya Adamu wa mbere Adamu utari ufite imbaraga zo kumvira Imana Adamu utari ufite imbaraga zo gukiranuka twebwe ntabwo dukiranukira Imana kugira ngo abantu babirebe nta nubwo dukiranukira Imana kubera ko dutinya Imana ahubwo dukiranukira Imana ko dufite kamere y'Imana impamvu mvuze kuri iri jambo nuko nanjye nahindutse cyaremwe gisha haleluya kandi ndasaba Kristo kugira ngo ni ukuri twese Imana yaremye ijuru n'isi iduhishurire Kristo Yesu iduhishurire umusaraba wa Kristo iduhishurire icyo Kristo yakoze ku musaraba iduhishurire imetamorphose yatwinjijemo kuko ni ku ijambo rivuze mu Bakorinto ba 2:5 umurongo wa 15 avuze ngo kandi yapfiriye bose kugira ngo abantu bariho be gukomeza kubaho ku bwa ahubwo babeho ku bwo bapfiriye akanabazukira haleluya ngino hano papa ihangano ze umfashe gatoya mvuge kuri aka kantu maze mite mvuga ubuhamya bagira mvuga ukuntu yapfiriye bose uyu nguyu ni impanga yanje hanyuma Pamela ni umujura reka mbivuge gutyo nyine ntago ndiwe ni umuntu ubivuze ntago ari umwuka wanje hanyuma Pamela ni umujura uyu nguyu ni impanga yanje ariko we ni umukiranutsi ni Kristo
hanyuma barankubise bashatse kunyica baravuga bati ubujura bwe buraturambiye bashatse kunyica ndirukanka ndagenda ngwa aho uyu nguye ari impanga yanjye hanyuma irambwira iti bigenze bite ndambwira nti bwa bujura bwanjye noneho bavuze ko uyu munsi bari bunyice iyi mpanga yanjye ikambwira iti ntago uri bupfa ahubwo nge ndapfa ku bwawe agakuramo imyenda yari yambaye akampereza ye nanjye yayindi navanye kwiga kwiba nkayikuramo nkayimuhereza bakatugeraho basanga uyu nguye yambaye imyenda yo kwiba kuko turi abavuye jimo cyangwa jimel bagasanga yambaye imyambaro y'ubujura ngewe nambaye umwambaro wo gukiranuka hanyuma uyu nguye baramufashe abari we bajyana aravuga ngo yapfiriye bose kugira ngo bariho be gukomeza kugira gute ahubwo bahita babaho kubwe haleluya kuko bamaze kwambara undi mwambaro uyu wari umujura yambaye umwambaro wo gukiranuka none bivuze ngo ntabwo azongera kwiba kubera ko hari uwo twaye ubujura bwe kugira ngo ajye kubupfira noneho ngewe nsigare nambaye umwambaro we igendere papa o kandi yapfiriye bose ngo abantu bari bariho bahite batakaza ya kamere yabo iyo muri bwa bunyabwoye iyo muri wa Adamu wa mbere bya binyabwoye byaryanaga bya binyabwoye abantu bangaga bya binyabwoye bitagira amahoro bya binyabwoye bihora byiruka ngo barabyica ahita bikuraho abyinjiza mu kubi binyugunyugu Yesu tumukunde cyane Yesu tumukunde cyane Yesu tumukunde cyane kuko yatwitangiye Yesu tumukunde we Yesu tumukunde cyane Yesu tumukunde we Yesu tumukunde cyane Yesu tumukunde we Yesu tumukunde cyane kuko yatwitangiye Haleluya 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 akuramo umwambaro we arawo twambeka arangye capfano wacu amaze no kupfanaga ntago yahezeyo arongera aragaruka Paul abivuga neza nguko mundeba ndiho ariko ntago ari ngiye uriho haleluya ohariho Kristo muri nje abamureba barimo kureba Paul bakagira ngo ni Sauli wa kera ariko arababwira ati uko mundeba hanga zararangiye ntago ari ngiriho hariho Kristo muri njewe haleluya harimo wundi mwambaro utagituye muri bwa buzima bwa kera amateka yarahindutse amen ndashimira imana yampinduriye amateka ntabwo ari aya mateka y'ubuzima bwa hano mwisi aya ngaya yo ajyaza abantu bakana yapfana ba Stefano barayabanye babana kwihangana gukiranukira imana ariko birangira bagiye tutumvisha yandi mateka yo guhindurwa ubuzima bufatika ariko ndashimira Yesu uhindura ubuzima bw'umwuka akadukura mu rupfu akaduhereza ubugingo haleluya nabibabwiye ngo nitwe Mutoni wa Sepamela nabwo nari naje kubwiriza ariko igitumye mvuga aya magambo nuko ndumuvuga butumwa bwiza ye nkunda ijambo ry'Imana haleluya nkunda Yesu Kristo niwe jambo ntabwo ari iki gitabo ahubwo ni ibyakivuyemo amen haleluya navutse mu mwaka wa 88 ku tariki ya 26 z'ukwa 8 ababyeyi banjye bavuye mu mubiri mfite imyaka 5 ubumaze imyaka 30 ababyeyi bose bagiye mboneho no kwihanganisha abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka wa 94 muri ibi bihe igihugu cyacu kirimo kwibuka ku nshuro ya 30 ndashimira imana ko ndiho ndashimira imana kandi ko ntariho ku bwanjye ahubwo hari undi mugabo waje kubaho muri njyewe haleluya ya icyo gihe rero nibwo nari mfite imyaka 5 ababyeyi bombi baragenda bamaze kugenda sigarana amateka atandukanye ariyo ngiye kubanyuriramo muri make tumaze kubura ababyeyi twabaye nk'abajya muri orferi naho gatoya ariko aba imiryango idukuramo hanyuma tugeze mu miryango ikintu cyo namenye kimwe nuko ntari navuga ibi bintu ndashimira imana yuko ndashimira imana yuko muri Kristo nta mfubyi zibayo amen ndashimira imana ko twahawe izina kandi iryo zina rikadukuramo kwigunga rikadukura mu rupfu rikaduhe ubugingo buhoraho haleluya ridukiza amazina yose yo mu isi riduhereza izina rimwe abantu bose bahererwa mu gukizwa
Hallelujah. Muri icyo gihe rero tumaze kubura ababyeyi twabaye mu miryango. Buri imfubyi umuntu wabaye imfubyi mu mubiri akenshi bavuga yuko ubuzima bwe bwarangiye. Mu bigaragara mu bana b'abantu cyane cyane mu bantu bamwe na bamwe ntago ngiye kuvuga amazina n'ibindi cyangwa se ibihugu n'ibindi. Navuze mu bantu bamwe na bamwe iyo umuntu abaye imfubyi ubuzima bwe bwarangiye. Natwe tumaze kuba imfubyi byagaragaraga nk'aho ubuzima bwacu bwarangiye mu byukuri. Nari nsigaranye na basaza banjye babiri. Jenoside irangiye umwe muto cyane biramunanira kubaho arapfa. Twari bato cyane urumva nari mfite imyaka 5 unkurikirana wafite imyaka 4 batubye dukurikirana agatoya kari gafite ngira ngo 3 nibwo kari kari kujya kwigira. Arapfa dusigara turi babiri. Tugira urugendo rw'umusaraba rwo rw'imibereho isanzwe y'ubuzima bw'umuntu. Aho wabonaga buriya umwana ararwara yarwara ababyeyi bakaba aribo babimenya mbere. Twebwe rero twararwaraga ugaceceka. Kubera ko nyine nta ufite ubwira kurwaye, nta ufite ubwira kubabaye, nta ufite ubwira kumerewe nabi, warwara ugaceceka, ukaba mu buriri cyangwa bakagukubita ngo uri kwirwaza, ndabyibuka ntago byari byoroshye. Baradufataga bakatwohereza kuvoma ahantu kure kandi dufite amazi mu rugo. Bakatwohereza kujya kuvoma kugira ngo nyine simbizi ntago nzi uyu mwanya sinasobanura icyo bashaka kugeraho. Ariko nabyo ni byiza byaduhesheje kumenya agaciro Imana yaduhaye tumaze kumenya Yesu Kristo. Hanyuma nashatse kubivuga ndavuga ngo hari abantu bagirwa amahirwe yo kuvuka mu miryango yakijijwe kera. Njyewe navutse mu muryango wose totally ari kwa papa ari kwa mama nta numwe ukijijwe. Ndashima Yesu ko ajya dukura ahantu hatandukanye niko mu gitabo cya Ezekiel yavuze ngo nuko ngo ngusanze wigaragura mu ivata ryawe. Ndavuga ngo nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Ndashimira Imana ko ndi mu bo yasanze aho hantu muri iryo vata ikampa agakiza. Nta muryango wanjye wamenya agakiza, noneho ntago nzi uko byari kugenda kuko n'ababyeyi ntibari bahari. Niba aribo basengera umuntu ngo azabone agakiza, nabo ntabo nari mfite. Abantu benshi bazi ko ababyeyi aribo bajya bakomoraho agakiza, ariko burya agakiza ni Kristo Yesu. Haleluya. Nta agakiza gakomoka mu miryango, agakiza gakomoka muri Kristo winjiye muri iyo miryango hanyuma nayo ikakadusingiriza. Hanyuma tubaho ubuzima buremereye cyane. Ndabyibuka twabaga turwaye bakatwohereza kuvoma. Nari maze kubivuga kujya kuvoma uri umwana muto rero unarwaye urabyumva nawe hagugira utakira. Iyo wikubise hasi urakana urumva twe turi mu myaka dukeneye ababyeyi rwose. Burya haba ukuntu umuntu abura ababyeyi akuze ageze mu myaka mikuru. Ariko ni ukuri njya ntekereza ko gupfa atari umugambi w'Imana cyangwa se gukenyuka. Sinjya mbyemera rimwe na rimwe kubwo impamvu zimwe zanjye bwite, ariko nemera ko Imana ibasha kurinda umuntu akarera abana bagakura bakagera mu kigero gikwiriye kugira ngo ntibabone amahano y'ibyo twagiye tubona. Kandi koko Imana irinda ababyeyi bose mu izina rya Yesu Kristo. Njya mbisaba Imana, njya mbisengera cyane. Hanyuma tukimwa ibiryo, twahuye n'inzara nyinshi cyane kandi turi mu rugo rutarimo rutabuze ibyo kurya. Ahubwo kubwo impamvu nyineza abantu cyangwa se impamvu z'umwanzi wahigaga ubuzima bwacu. Tubaho tukabura ibyo kurya tukarya ibibonetse byose kandi ibyo kurya bihari. Hari n'ibiryo bimwe na bimwe nagiye nze no kwambiriye vuba. Kubera kubirya ukabirya utabishaka bakabikurisha umwaka ugashira. Ari nk'agahimano gakomeye cyane ubwo buzima twabunyuzemo nabi cyane. Ndabyibuka wajyaga gukina bakakubwira urakina iki. Urumva abana bameze nk'abasazi nta bwenge baba bafite. Urumva abayishakira ibintu byo kwiruka kuko nta bundi bwenge bwo kwirinda ngo yicare hamwe. Twajya gukina bakatubwira ngo urakina iki. Twabaga dufite imirimo ya buri gihe ntabwo twajyaga duhabwa umwanya wo gukina. Twamenye imirimo yo mu rugo turi bato cyane kubera ubwo buzima. Ndashimira Imana yaturinze ejo bundi ku itariki 7 nariho nibuka imyaka 30. Mbwira Imana ibintu bitatu ndayibwira. Ikintu cya mbere ngushimiye nuko ntarwaye kanseri ku bwonko muri iyi myaka 30. Ndayibwira icya kabiri ndagushima ko ntasaze ngo nanjye mbe ndi ahantu abantu bagize ibibazo byo mu mutwe bari. Ndabwira ikindi cya gatatu ndagushimira yuko ntiyahuye. Byarashobokaga hari amateka y'ubuzima unyuramo ukumva gupfa bikurutiye kubaho bitewe n'impamvu zitandukanye. Nashimiye Imana ibyo bintu bitatu urumva biremereye cyane mu mutima wanjye. Ndayibwira ngo izina ryawe Imana rihabwe icyubahiro. Hanyuma ndumva nshaka kwiruka muri icyo gihe kubera ko ni igihe ntari buvugeho cyane bitewe n'umwanya. Ariko aho hantu twabaga muri famiye bigera ku rwego tujya muri secondaire tuva muri primaire tugeze muri secondaire twiga mu buryo buteye ubwoba. Buriya abana b'imfubyi baratangaje cyane. Twebwe twabaga tuzi ko tutemerewe gusurwa ku ishuri nk'abandi.
Ntabwo twabaga tubyumva, nta nubwo twabaga tubishaka kuko ntabyo uri bubone. Tukabaho mu buzima ukiga imyaka yawe yose nta muntu n'umugusura ku ishuri. Ahubwo Imana ikaguha favor, abandi bana basuye bakaguhamagara ubwo nawe ukaba wasuriwe mu bandi bana. Nubwo buzima twanyuzemo bihe birebire secondaire reka mbiveho. Ngeze mu mwaka wa kane nari mfite imyaka 16 nibwo nafashwe ku ngufu bantera inda. Nari mfite imyaka mito cyane. Ntabwo ndi bujye kuvuga byinshi cyane kuri ubu buhamya ko se ndabutanga. Ntabwo ndabutanga kubwo impamvu zanjye bwite. Ariko niho urugendo rw'umusaraba ku buzima bwanjye rwatangiriye uremereye. Murabyumva kuba imfubyi kugeza ku myaka 16 uvuye ku myaka 5 ntago byari byoroshye. Imyaka 11 yari meze nk'umusaraba uremereye ku buzima bwanjye. Kugera kuri iyo myaka noneho ukinjira mu kindi cyiciro cy'undi musaraba. Uwo niwo wari ukomeye cyane. Ariko ndashimira Imana ko amateka y'icyo gihe atari yandanguye umunsi wa none ndi icyaremwe gishya. Haleluya. Hanyuma ndatwita ndabyibuka nirukanywe mu rugo aho twabaga bari baranyirukanye kwa muri famiye aho twabaga turagenda tujya kwibana nk'abana twese ababyeyi bacu bagiye bapfa. Bagiye tubura ababyeyi bacu turibana mu nzu turi nka 10 na iyo nzu twabagamo yari isekeje cyane ubwo twaryaga ari uko Imana yabishatse tukongera tukamara icyumweru tutarya bikaba ari ubuzima bwiza ariko ko twese twasaga nk'abangana nta wagiraga ikibazo twese twabyumvaga nk'ibyacu ubwo bagiye babura ababyeyi babo muri uyu muryango n'uyu twese twihurije hamwe tujya mu nzu imwe turabana icyo gihe rero natwise aribo tubana nyimara gutwita ntago byabaye byiza ko tugumana turatandukana ndahava ndagenda ntangira urugendo ruremereye cyane natwise umwana wanjye ntago mbizi ukuntu nabayeho ariko nzi ko yavutse ariko ni urugendo rukomeye ndabyibuka nararaga ahantu ngeze simbizi njye mpagarara nkavuga ngo Imana izamfasha abantu bose nahuye nabo tujye nagiye nyura mu biganza byabo n'abasabye icumbi murabona ko ndi muto murumva atari amateka kugira ngo wumve ibintu bingana gutyo nyine mwibaze uko icyo gihe nanganaga nari umwana mutoya cyane ariko ngendana umuruho ukomeye cyane ubwo urumva uratwite uri kugenda usaba icumbi ko ntawe ufite uba ntabwo uri busubire mu mafamiye kubera ko amafamiye yo yatubonaga nk'aho tutariho ukagenda uzerera urara aho ugeze njyewe naraye mu ngo ntabara mu by'ukuri ntago nazibara ariko naraye ahantu henshi ngenda nsaba icumbi ndabyibuka hari naho nageraga nkabeshya nkavuga ngo navuye mu cyaro naje muri navuye ahantu mu cyaro nkabeshya ibyaro ntago nabaga mbizi naje mu gihugu twe twavukiye hano muri Kigali aho bita Kivugiza Nyamirambo niho navukiye nkabeshya ngo navuye nk'igitarama ndaza nsanga umuntu narinje gushaka nimero ye yikuyeho nkabeshya nk'umuntu nyine ambajije ati kuri aha ngaha ko wahagaze kuva kare nko mu mujyi nkari ya kukikoka nkabeshya ibintu byinshi cyane uwo muntu akamfata akantwara akancumbikira nk'iminsi ibiri yashira akambwira ati ntago bishoboye ko tugumana uragenda n'urwo rugendo naciyemo ntwite ntabwo byari byoroshye ngera ku gihe cyo kubyara ndabyibuka mu mezi 7 y'inda yanjye nacumbikiwe n'umuntu yari umukobwa wigurisha 7/6 arancumbikira ariko igihe kigeze twabaga mu rupangu rurimo indi nzu inzu nini aba muri annex yayo twicwaga n'inzara njye n'akana kera dusigaga akagenda kamara nk'iminsi myinshi ariko nyine kubwo ubuzima ko naramubonaga nawe nkasanga nta kindi ari gutekereza yakora bitewe n'ubuzima nawe yari yaraciyemo ndagira ngo mbabwire ngo nimubone impfubyi mujye muzisengera kubera ko nta handi hantu ho gutabarirwa ziba zifite usibye kumenya ko hari izina ryazihesheje irindi zina kuko Imana yaravuze ngo ndi se w'impfubyi ariko abenshi ntago babizi igihe cyose rero basobanukiye ko bafite undi mubyeyi nibwo bahabwa ubuzima ariko igihe cyose batarabimenya baba bariho mu buzima bupfuye kuko burya ngo impfubyi ngo ntiyemerewe guseka impfubyi ngo ntiyemerewe kwishima impfubyi ngo ntiyemerewe gukina ntiyemerewe amahirwe umuntu wese yayibonye ayibona nk'ikibazo uwo mukobwa rero aducumbikira ariko dusanga iyo aho hantu haba hari undi mudamu haba uwo mudamu tuhaba igihe kigeze nko mu mezi 5-4 arambwira ati ngwino ngucumbikire aranyakira mu nzu ye turabana afite abana babiri b'impanga ubwo nari mfite inda nkuru ngiye kubyara nagiye nsimbuka ibintu byinshi cyane ntago nabishobora ariko hari igihe tuzarambura ubuhamya twicare tuvuge ubuhamya gusa amen hanyuma aranyakira arancumbikira wari waranteye inda yari yaranyihakanye nabiciyeho yaranyihakanye ndabyibuka ntwite nsanze ntwite mvuye ku ishuri narwaye ndembye njya kwa muganga ngezeyo barambwira ngo ndatwite bakimara kubimbwira ndamuhamagara ko nimero ye nari nyizi mubwira ko nsabasanze ntwite arambwira ngo hamagara uwaguteye inda ubimubwire nuko nyine byagenze hanyuma ubwo icyo gihe nyine nari ndi mu rugo rw'uwo mudamu
igihe cyo kubyara kiragera ariko kigera twaraguze ibintu by'umwana n'ibindi ndibuka ko haje abantu basenga basengana nawe nari ndi hafi kubyara ngeze nko mezi 8 n'igice baramubwira ngo uyu mukobwa uri hano ngo ngo azagutwarira umugabo namara kubyara abimubwiye ubwo urumva niho nagombaga kubyarira niwe wari umfitiye impuhwe nsigaranye muri icyo gihe nawe arambwira ngo ntago yambwiye ko ntagomba gukomeza kwaba ubwo yirirwaga andirimbira akaririmbo akavuga ngo ikigera ngo ikigeragezo kiraryana kikarusha inzara y'itumba yarayindirimbiye ngira ngo niyo abaririmbyi b'igisenyi bo muri ADEPR ngira ngo akarimba ngo ikigeragezo kiraryana ngo kikaruta inzara ubwo ni njye wari ikigeragezo yari aririmbira nangega ko ntaho nari mfite njya nkaceceka mvuga nti ndaguma hano ndahagoma amezi 8 urumva aragera mujye mwisekera Yesu yatugiriye neza uko amezi 8 yari arimo kugera njya kubyara ndafatwa n'inda umugabo warazanjyana kubyara angesheje kwa muganga arataha muri icyo gihe nyine urumva abantu bo mu muryango baza kunkina ku mubyimba bamwe na bamwe barambwira bati ariko se uyu mwana uzamurya ndi kumuhima nabyaye hagati aho hari akantu naciyeho ngifite inda nto abantu bose barambwira bati kuramo inda usubire ku ishuri uri muto ukeneye ejo hazaza heza uri imfubyi nta mubyeyi ufite nta muntu ufite kuramo iyo nda ngewe rero nkaba narumvaga abantu bose bavuga ngo umuntu yakuyemo inda arapfa ndavuga nti sinshobora gukuramo inda baturakuramo inda mu by'ukuri ntago nabyanze kubera ko nashakaga umwana ariko abantu bajya bahagarara hano bakabeshya ubuzima bwose bakabeshya n'ukuri kw'ibyabaye ntabwo nashakaga umwana kuko sinari umubyeyi witeguye kubyara ahubwo navuga nti nimukuramo nkapfa ndabigenza gute ahubwo nti ndagumana nawe mu byare ahari namara kuvuka nawe azabona ubuzima bwe ubwo rero urumva nibyo abantu bambwiraga bati ese uyu mwana uramurya nta kiba ufite uvuga iyo ibihe byakugezeho nka bimwe umukozi w'imana wabwirije mbere imana imuha umugisha iyo ibihe byakugezeho uraceceka bakambwira bati uramugira ute numva simbyo baramwese urataha he ndabwira nimfite ahantu ntaha ubwo nagombaga gutaha ni kwa wa mudamu waririmbaga ngo ikigeragezo kiraryana barambwira bati urataha he ntindahafite batokereka tukujyane kuko nabyaye mu masaha atandatu mba ndi muzima abaganga bapimye babona nta kibazo baransezerera turataha tugezeyo twicara muri salo arangije aratubwira ati umugabo wanjye yavuze ngo ntago wongera kuba hano ababyeyi babyaye murabizi umuntu iyo yabyaye abananiwe nose nari nanijwe no kubyara gusa nari nananijwe n'ibintu nikoreye mu mutwe by'ubuzima bwanjye naciyemo bwanjye n'inda nari ntwite numvaga nkeneye kuruhuka dutashye numvaga nshaka kuryama pe baramubwira bati se waretse akava ku kiriri yakivaho tukamutwara ati hoya ati ntabwo ashobora kuguma hano murashaka ahandi mu mujyana barantwara bambaza ahantu umuntu wanteye inda ndahababwira muri ubu muntu wanyihakanye ntwite akambwira ko atanteye inda habayemo n'amateka menshi hari ibyo nagiye nsimbuka kuvuga umwanya mumbwira uwo muntu kuba ari we ujya kubwira ngo umusanze mu rugo rwe uje n'uruhinja barambwira baturahatwereka aba ariho tukujyana abo ngabo barimo famiye yanjye baranjyana banjyanayo yabaga Kimironko ahantu banjyana muri urwo rupangu ndashimira imana ko nasanze icyo gihe hariyo abakozi batanzi barafungura ndinjira ndagenda nicara muri salo nsanga we ntawe uhari hari abakozi be mpita mboneza njya muri chambre ko nashakaga ukuntu nduhuka buriya rero utwara natwo tuvukiye mu bibazo turimenya ntago kavugaga nako kari kacecetse tujya mu cyumba turaryama ariko ndamuhamagara mubwira ko ndi mu rugo iwe araza ni byinshi cyane ntago twabivuga ngo tuzabivemo aransanga aramwe ati waje gukora iki hano ni nta handi mfite njya araceka aranyihorera bivuze ngo nabyo yari mu kwa kabiri hari imvura nyinshi cyane nta muntu nari mfite muri urwo rugo urumva hari umukozi w'umuhungu n'uwo kuri gate w'umuzamu narabyukaga mu gitondo nkajya gufurira umwana urumva umubyeyi wabyaye umugongo we ibyo aribyo byose nta n'ubwo bukomeye ariko nkabyuka nkajya gufurira umwana nkajya gufura imyenda mu mvura nyinshi cyane kuko nta handi hari ariho gufurira mu nzu nagomba gufurira hanze hanyuma muri ibyo byose umugongo uravunika subira kwa muganga
baramvura reka nihute ndakira hanyuma igihe kiragera aranshuka ambwira ko yamboneye ahantu ho kubanza abona umuntu umfasha imirimo kumugongore wararuzonzwe cyane ndabyemera ngezeyo ambwira ko azajya dufasha buri kwezi akaduha amafaranga uko kwezi kurangiye ngira ngo yasize atanze ayo yatanze ntago yongeye twongeye kumubona aho hano nahabaye ameza ane ashize baratwirukana badusohora mu nzu ndabyibuka narirebaga n'umwana n'ibintu byanjye twari dufite reka mbabwire mwa bantu mwe umuntu wese waremwe mu isi afite imana imufiteho umugambi halo umuntu wese waremwe mu isi imana imufiteho umugambi ikintu cyaba gikomeye cyane ni ukutagira amahirwe ngo umenye ko imana ihari ariko umuntu wese wamenye imana niko umukozi w'imana abwirije bwa mbere yavuze wagize amahirwe akamenya yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwe nagira ngo ubwire ngo ntacyo uzamuburana haleluya aho hantu iyo mpibutse njya nsubiza ubwenge inyuma nkabyibuka nkavuga ngo mana hari ahantu nahaciye gute kuko ubu ngubu nujuje imyaka 35 ayo ni amateka afite andi ahetse afite amateka menshi cyane ahetse kuko icyo ni ikintu mvuze kimeze nk'agatonyanga k'igice cy'ubuhamya bwanjye kandi buremereye buruhije cyane noneho nkibaza ngo mana byagenze bite kugira ngo uyu munsi wa none mbe mpagaze ndi muzima mbe nambaye mwabibonye ko nambaye n'urukweto rurerure uranagiye mbabwira akantu gato buriya amateka mabi ateye ubwoba ikintu bita ibikomere iyo unyuze mu mateka mabi ugahura n'ibikomere bitandukanye ikintu cya mbere bizonona ni umubiri umubiri urapfa ntabwo bisaba ngo urware indwara zitandukanye igikomere cyonyine kigutera indwara gukomereka kuba mu buzima bukomeye ubwo wavuye ahangaha wagiye hariya wavuye hariya wagiye umutima urarengerwa n'ubwonko bukarengerwa bigatangira guhereza ibice by'umubiri bamwe bagatangira kurwara imitsi abandi bagatangira kurwara imigongo impamvu ndi kubibabwira nuko nahuye n'ibyo byose kandi nkabasha kwiga ku bintu bya reka mbyihorere hanyuma ndi muri urwo rugo rw'uwo mukobwa aranyirukanye amaze kunyirukana ndabyibuka hari umupagasi wari uri ahantu arimo gucukura imyobo wari uturanye n'uwo mukobwa umupagasi nyine umuntu uri aho ngaho urimo gucukura imyobo murabazi bariya bacukura imyobo cyangwa ibindi arambwira ati rero ndimo kukureba nkabona ushaka kwiyahura ati wanyemereye nka kujyana ahantu ukaruhuka ati ni ugusenga ati ni ahantu basenga imana hari iyo imana ivuga niko yambwiye ati hari iyo imana ivuga nuhagera wenda imana iravuga ku buzima bwawe uruhuke ati kongeye ndikureba nkabona ugiye gupfa ntabwo njye nagiye kubera ko hari iyo imana ivuga nuko numvise hari aho nshobora gutamporiza umunsi ukira ndamubwira nti njyanayo aranjyanye n'umwana kumuheka mu mugongo urumva ibyo bintu byose uba warahuye nabyo nta n'imbaraga ziba ziri mu mubiri angejejeyo ni muri seripare ya Kimironko bari barimo kubaka itaruzura tugezeyo rero hari hari umuhanuzi witwa Gashishi arambona nkirimo kwinjira atangira kuvuga ku buzima bwanjye arampanurira ambwira ibintu byinshi bitandukanye ambwira guhera ku babyeyi banjye arambwira ngo hari umucyo uzamurika mu buzima bwawe nyuma y'umwijima mwinshi uri ku buzima bwawe ntago yambwiraga umwijima uwo nguwo ndimo yambwiraga n'uwo nzanyuramo icyampa hakongera hakaba abahanuzi beza we abahanuzi bavuga ibiriho batarimo kuvugishwa n'amarangamutima yarambwiye ati uguhera n'ubu ngubu ufite urugendo rurerure ntabwo urarusoza no kurusoza ntabwo ngenzi uko bizagenda atariko ndimo kubwirwa ko mu gihe cyawe kiri imbere hari umucyo uzamurika mu buzima bwawe abantu bakamenya ko imana yakoze ibikomeye muri wowe ibyo kubimbwira njyewe ntabwo nabyumvaga sinashakaga kubyumva bitewe hari amateka uburimo hanyuma umuntu akakubwira ko uzwi n'imana ukibaza ngo ubundi imana ni iki kugira ngo yemere ko mfusha ababyeyi bagende inyemerere ngende mbeho muri ubuzima kuko njyewe tumara imaze gukura ndi muri secondary numvaga nshaka kuba docteur numva nshaka kuba nk'ikintu gikomeye nkumva numvaga ariyo mateka yanjye nshaka kuba umuganga ukomeye nkazavura abana n'abadamu numvaga nyine ariyo aribyo bintu numva nkeneye noneho kuba muri ubwo buzima uri umwana w'umukobwa w'imyaka 16 uri gusuzuma ubungubu hano hashobora kuba harimo abana bangana gutyo cyangwa baharuta gatoya byonyine kumva ngo uwo mwana aratwite ku mubyeyi ni ikintu cy'igisebo n'igitutsi gikomeye ku muryango tekereza n'ubwo buzima nabaga ndimo cya mbere nibonaga ndi guilty niciraga urubanza nkabona mfite icyaha gikomeye kuba ibyambaye amateka yambayeho nta n'ubona nari naragize amahirwe yo kuyafungurira ngo mubwire ijoro mfatwamo ku ngufu uko byagenze nta muntu n'umwe nigeze mbibwira noneho abambona bose bakumva ko ari njyewe nyirabayazana kumbwira rero ngo imana iravuze ngo izakugirira neza numvaga biremereye ubuzima bwanjye mu buryo bukomeye cyane
ndataha ntago nari mfite aho ntaha ngira ngo muri kubyumva ko navuye nagiye yo banyirukanye tugeze mu rugo ngeze aho ngaho nerura ibintu byanjye ndongera subira kwa wa muntu wanyirukanye umwe wanteye nda iyo ufite intambara ntago uba ufite ntago uba ufite amahitamo iyo ibibazo bikuzuye nta mahitamo uba ufite ujya mu bintu byose aho baguhamagaye niho ujya ibiguhamugurukiye nyine ntago umenya aho ujya naho utajya ndashimira Imana ejo bundi hari umudokteri wabisobanuye arimo kuvuga ku bintu by'abantu bahuye n'ihungabana cyangwa se n'amateka aremereye aravuga ngo ubwonko bwacu ngo bugira umusemburo witwa adrenaline aravuga ngo uwo musemburo ngo ujya ubaho uvubura iyo abantu bari mu kintu gikomeye cyane ngo ugasa nk'uteye umubiri ikinya numva ndasobanukiwe ngo umera nk'ubateye ikinya bakanyura muri ibyo bintu batazi uburyo babinyuzemo nuko rero nanjye nasubiye kwa wa muntu wanteye inda ndagenda ngezeyo arongera aramfata nabanshyira mu modoka ashaka ahandi njyana yego komana ariko narazengurutse mwa bantu mwe njyewe narazerereye pepepepepe narazengurutse niba hari umuntu wazengurutse ni njyewe aranjyana angeza ku moncle wanjye uwo moncle wanjye ngira nayo n'umwana uwo moncle wanjye yaranjyanyeho ni umuntu wari warankomerekeje cyane ndi umwana niga muri secondaire muri primaire ashaka kumfata ku ngufu kandi afite umwana papa ndibuka ko afite n'amateka yigeze kuza kwa mu rugo iwacu turi abana bato cyane papa wacu agihari ariko ntabwo yari ahari yajyaga agenda cyane yajyaga mu bihugu bitandukanye bya East Africa yakoreragamo muri make urugo rw'iwacu ntacyo rwari rubuze rwari rumeze neza rwiyubashye ahubwo ari urugo rugaburira izindi ngo amusanga mu rugo iwe sinzi ikibazo bagiranye akubitira mama muwe murumuna wa papa uwo niwe yanshiriye muri icyo gihe kubera ko ntacyo nari mfite nkora nagombaga kujyayo nta hantu nari mfite njya ndi kumwe n'uruhinja nta bundi buzima ndi gushaka ahantu njya nkaryama nkasinzira gusa twageze nyine murabyumva namwe yarantoteje mu buryo bukomeye ariko ndashimira Imana muri icyo gihe arantoteza ariko nari naramenye hahandi nagiye gusengera akajya dufungirana mu nzu n'umwana bakadufungirana bagiye ku kazi we n'umudamu we hanyuma igihe kiragera tujya gusengera hahandi Kimironko hamwe najyaga gusengera muri seripare bwa mbere nkumva ndashaka gusubirayo ngo nongere numva amagambo y'ihumure icyo gihe aza gutaha antanga mu rugo antanze mu rugo ahita anyirukanana n'umwana ariko ngira amahirwe hari abashuti banjye nari naramenye twajyana narajyanye yo gusenga twari turi kumwe bangejeje mu rugo ngo babone kugenda ko bwari bwije nka saa moya n'igice cyangwa saa mbiri bahita bambwira bati nta kibazo reka tukujyane mu rugo mwihangane ntabwo ndi butinde cyane bahita bambwira bati reka tukujyane iwacu tukuvane hano mu by'ukuri banjyanye muri urwo rugo babagamo twese twari bato nabo bari barapfushije ababyeyi ari imfubyi bibana ariko byibuze bo bari babayeho neza bari bafite sister wabo wabaga mu bubiligi aboherereza amafaranga yo kubatunga n'ibindi bari bafite ubuzima bwiza ndashimira Imana ari icyo gihe yampaye kuruhukaho gatoya hanyuma turabana tubana mu buzima nabwo busa nk'ubutoroshye ariko kandi nta muntu wanteshaga umutwe wari uhari njye n'umwana tubona aho turuhukira turyama dusinziraho gato hanyuma muri urwo rugo rw'abo bavandimwe nabo byaje kugera igihe umuvandimwe wabo nabo ababonera ibyangombwa bagomba kujyana nabo mu bubiligi bivuze ngo ngubwo nanone mbuza homba ntabwo nahatinze cyane nabo ntibyatinze ko babonera ibyangombwa naho biba ngombwa ko mpava nkagenda sinzabyibagirwa icyo gihe nagiye noneho kuba mu rusengero rwari urusengero rutuzuye urwo rwa seripare tujya kurubamo njyewe n'umwana twaryamaga ku mukeka nyine niho twabaga ku manywa tukajya gushakaho nakora ibiraka bakanab'inyuma ntabwo nigeze ngira indi sura nyine nasaga gutya ntabwo nigeze nsa nabi ngo umuntu abone ko nsa nabi nyine abone yangirira nk'impuhwe tukajya gushaka ibiraka byo gukora nk'imirimo runaka bimwe bafurira abantu n'ibindi bari abantu bajya baza gufura amago yanyu bakakanyima ngira ngo babonaga nta n'imbaraga mfite kandi koko ntazo nabaga mfite ahubwo rimwe na rimwe bakangirira impuhwe bakampa ibyo kurya bakaduha ibyo kurya njyewe n'umwana umwana wanjye rero yari muto cyane yari afite amezi 8 ntabwo yabyemeraga ngo abirye nanjye nabona ukuntu inzara yatwishe tutagira icyo kurya nawe akongera akanga ibiryo nkabyanga nanjye nkumva sinshaka kubirya icyo gihe turatumererwa nabi cyane twese tubaho tutabona ibyo kurya tutagira imyambaro urwo rusengero turugumamo tuza kurukurwamo n'umudamu umwe wandebye aranyitegereza ngirira impuhwe ariko twaruvuyemo kubera kutabona icyo turya tutabona icyo tunywa byaje kurangira twese turwaye bwaki
sinabimenye ko konyirwaye ariko umwana we ararwara araremba ntacyo nari mfite cyo kumukorera ko sinari mfite ubushobozi bwo kumuvuza uwo mudamu anjyana iwe arambwira ati rero mfite umugabo ashobora kugusambanya ajya asambanya abakozi niko yambwiye ati ntago wagumi hano ndagushakira icumbi kwa murumuna wanjye ati ni umuntu wigurisha ariko ni umuntu mwiza ese ubwizo ngo naciyemo muri kuzumva nanjye sinzizi ya numva ntazizi haleluya twasomye ijambo ryavuga ngo kandi yapfiriye bose amen n'abafite ayo mateka nabo yarabapfiriye ndashimira imana ko nanjye ndimo bo yanyuzeho mbabaye haleluya hanyuma anjyana kuri uwo murumuna we aranyakira yari umuntu mwiza cyane ufite umutima mwiza usibye iyo mirimo yakoraga kuga amateka nawe yari umukobwa bateye inda baramwihakana abaho muri ubwo buzima mu cyaro iwabo hari mu cyaro aza kuza mu mujyi nyina bindaya kugira ngo ashake amafaranga abantu benshi babayeho ari ibinyabwoya kubwa amateka ya damu wa mbere alo ndashima Yesu uzagenda yamaramo abantu bose hanyuma aranyakira aramfasha arambwira ati ninde waguteye inda nkajya mbese nubwo azabagabo bose ari akora uyu murimo abagabo bose arabazi ariko yari inzira yo kugira ngo Imana intabare ndamubwira yari ari kumwe n'abandi bakobwa amaze kumubwira umwe muri bahita avuga ngo runaka nti ati runaka wameze gutya na gutya nti aturiya ni umugabo wanjye nyine yari kumwe n'abagenzi be bakora uwo murimo atabatuwe ni umugabo wanjye ati kandi ajya mpa amafaranga menshi pe abivuze wawundi arabyumva wampaye icumba araceceka yari umunyabwenge bwinshi bamaze kugenda arambwira turiya mugabo rero bavuze niba ari waguteye inda koko ndamuzi ati hanyuma tugomba gufata uyu mwana tukamujyanayo numva ngize ubwoba kumubwira ngo ntago ndi bubyemere kubera ko ntago noneho ndi kumva byarangiye ntafite kongera guhaguruka ngo nongere njye gushaka icumbi byari bigeze aho naniwe cyane mu mutima no mu mubiri numva nzapfa kubera kwirirwa ngenda ariko sinari nzi ko umunaniro ukomeye wa mbere mfite ari bwake nari ndwaye na stress yo mu bwonko kubera guhora ngenda no guhora ntekereza ku buzima byaje kurangira rero ambwiye ati mu gitondo witegura umwana wawe turamumushyira ati kandi turamugumishayo ntago agaruka ntago ngera kubana nawe ati cya mbere uri umwana icya kabiri umeze nk'urwaye nta buzima ufite uriya ni umuntu mukuru umumuhe amurere natamurera araguha ubushobozi umutunge ariko ubanze umumushire amugumane kugira ngo utazapfa aramwe ati njye ntago narera umwana w'uriya muntu yari umuntu nyine ntago nashatse kubivuga ufite izina arangije mu gitondo bukengera ngo yabyibagiwe murumva amezi yose nagendanaga n'umwana wanjye naramukundaga cyane kubera guhorana nawe mu gituza naravugaga nti nidupfa tuzapfane ariko nsi tuzatandukane kumbwira rero ngo ngiye gutandukana nawe cyari ikintu nanone kije kunkomeretsa mu bindi bikomere nsanganywe arambwira ati turamujyana mu gitondo koko ahamagara taxi voiture arahizana umwana tumushiramo nanjye turamujyana kwa papa we dusanga ntabahari niyo mahirwe tumwinjiza mu nzu nuko ngaho turataha ngeze mu rugo ndarwara cyane kubera kubura umwana ndarwara umutima wenda kumvamo buriya abantu bahuye n'ihungabana cyangwa n'amateka akomeye bajya bakunda gukora ibintu bisa nk'ibya cya kinyabwoya nari ndimo kuvuga bakagira bitterness cyangwa se bakagira gusharira muri bo noneho si ugusharira gusa bakanasharirira abandi kubera ko nyine icyo uri cyo iyo umuntu akomeretse arakomeretse buryo umuntu atanga icyo afite ni ukuri mujye mureka twihanganirane haleluya tujya tubana mu materaniro cyangwa se mu n'ahandi aho tugenda tugahura n'abantu bameze gutyo baba bafite ubuzima bukakaye noneho akaba atarakubwiye uwo ari we mu gihe utamuzi wabona imiterere ye wowe ugashaka nko kumujajinga ariko Imana idufashe kubera ko mu bintu byazanye Kristo naratangaye muri Yesaya 61 yaravuze ngo kandi yaje no gukiza abafite imvune zo mu mitima burya nabo ni abantu be mu gihe rero atarabomora batarakira
habamo ibice byinshi cyane mu kugira mu gukira buriya mu kujya mu mwuka abantu benshi bafite umwuka wera ariko abantu benshi barakomeretse kandi buriya ufite amaranga mutima akomeretse kugira ngo uzabashe kubana neza n'abandi biragoye aba bantu rero mwuka wera duhereza ubwenge niba koko dufite Kristo muri twebwe tube nka Kristo kugira ngo tubabanire neza haleluya hanyuma ubwo gutaha ukagera mu rugo umwana wa musize kandi umwana yonkaga urabyumva nyine ababyeyi bonkejeho barabyumva kugira ngo cyangwa umuntu waba warapfushije umwana ari uruhinja amabere na ya mashere kutagiraga yose araza sinzi uko bigenda ndwara igituza nenda gupfa umwana mugejejeyo aho kugira ngo nampamagara mbaze uko byagenze ntiyampamagaye ahubwo ahita amushakira umukozi reka nihute kubera ko ntago twabivamo kandi ndagarukira kuri icyo mvuge ukuntu naje guhura na Yesu kuko ngiye mu bya kabiri no mu bya gatatu twarara hano hanyuma haza kubaho umwana namuseza aho ngaho maze iminsi naramubuze nawe yarambuze ariko nza kujya gushaka abantu mbasaba yuko bamumbwirira kandi nkajya njya kureba umwana abo bantu barabinyemerera baramunyingingira nkajya njya yo kumureba ariko nabyo ntibyari bihagije ntago ndi bubivugeho byinshi cyane bigeraho haza kubaho gahunda yuko yarafite umudamu utaba muri iki gihugu babanaga ariko batarashakanye aba mu gihugu cy'Ububiligi uwo mudamu aza mu Rwanda aje mu Rwanda ajya gusura mu rugo rw'uwo mugabo ajya kuhasura agiye kuhasura ntago yaje mu Rwanda wawe ndahita musanga kakira fa kimironko urumva kana kabanaga nawe n'abakozi babiri w'umukobwa n'umuhungu munzu hanyuma arabata aragenda ajya kakira kuko atashakaga ko uwo mudamu amenya ko yabyaye ajya kugumana n'uwo mudamu kakiru ariko uwo mudamu biza kugegeye ashaka kugiwe atamubwiye agezeyo ngo abura umuntu umufungurira niko yambwiye niko twaganiraga abuze umuntu umufungurira yinjiza imodoka afungura gate abona hejuru nyine ibasha gufunguka yinjiza imodoka agezemo arebye abona niya miryango y'ibirahure itari miremire ngo ibashe kuba yahisha umuntu umuntu uri imbere ari muto cyane ukabasha kumubona abona kana gahagaze imbere nta muntu uhari abantu bose bafunze baragafungirana kagumamo numva kare kamaze kugira umwaka kabasha guhagarara gusa guhagarara katagenda abona kana aragenda arakegera ariko akajya agira ngo aho ntago ariho kabatse uru rugo ko ntarusezemo umwana ko nta mugore uruba mu uyu mwana yavuye kandi akibuka ko n'umuhungu n'umugabo ari kumwe nawe kakiro aricara akomeza kukavugisha ko ngo karariraga cyane bikabije gahagaze mu muryango kabuze umuntu urumva n'ubuzima bahoraga bagafungirana bakagafungirana kakaguma mu nzu konyine agasanga rero karaho ngaho kari kurira arahaguma abakozi baza kuza batinze cyane ariko barahamusanga arababaza ati se aha ni kwa runaka bati niho uyu mwana nuwe bati nuwe hari umukobwa wamuzanye yamusiga hano arigendera umugore ahita muterura ageze mu nzu asanga kanarwaye kikoreho byinshi bibi aragafatagira umujinya mwinshi agashyira mu modoka aragatwara kwa muganga nibwo rero yakageje kwa muganga asanga karwaye bwaki barakavura bamaze kukavura ntiyakagaruye aho ngahita akajyana kakiruwe akagejejeyo rero arakagumana hari nimero yari yarabonye ihamagara uwo mugabo ikamwandikira mesaje wakazifata akabika iyo nimero ntamenye ngo ni yande nawe aravuga ngo ntazi impamvu yabikoze ariko yari imana yagira ngo izakora icyo yagambiriye ku buzima bwacu arangije aza amaze kugeza umwana mu rugo afata telefone arampamagara yambwiye amagambo mabi cyane amaze kuganira n'umugabo aramaze ati se uyu mwana byagenze gute ndaramubwira ati n'umwana nabyaranye n'umuntu gutya na gutya avuga ibintu bibi ngo w'indaya ngo abiginshi nyine byo kugira ngo yivaneho icyaha ndera arampamagara arantuka amagambo menshi ariko musaba ko twazabonana nihuse rero twaje kubonana muri icyo gihe ndimo kurara muri seripare Imana yavuganye n'umwana haje umugabo witwa Jackson ndashimira Imana n'ubara cyahari ariko cyo giye ari umuhungu muto w'umuhanuzi yari n'umuvuga butumwa aterura umwana amuvugiraho ibintu bikomeye cyane ariko kubivuga ngiye numvaga abarokora ari abasazi kweravuze ati yavugaga avuga ngo uyu mwana azazenguruka ibihugu uyu mwana ntago azaba muri iki gihugu uyu mwana azabukomeye uyu mwana none mutekereze twe turi kurara ahantu ntago twaje gusenga turi kuharara kubera kuko tudafite aho turara tudafite aho tuba ntidufite n'ahantu dutaha ntidufite no kuvuga ngo uyu mwana ngo azazenguruka isi ngo ntago azaba muri mwumva birasekeje cyane ndamwora n'abanyine n'ubushinyaguzi bw'abarokore I don't know aho ngavuga nti ubwo mfite aho niryamira ntacyo bitwaye
icyo gihe rero umudamu aramufashe aramugumanya aza kunyemerera ko tubonana turahura byari igitangaza gikomeye cyane kongera kurebana n'umwana wanjye mu gihe cyari gishize tutabonana ndanezerwa mubonye ndeba n'umuntu ari mu biganza bye bitambona ko ari safe numva nshatse nanapfa numvise ntakeneye kumurira ahubwo numva nanapfa nkigendera kuko umwana mbonye ari mu biganza bizima turaganira rero ambwira iby'umugabo yamubeshye mwibwira byinshi biba ngombwa ko amfata turajyana tugiwe ni byinshi ntago nabivamo igihe kiragera rero ntago nababwira uko twabanye nuko twahuje ni byinshi twarabanye neza arambwira ngo arashaka ati urangana n'abana banje afite umukobwa w'umu afite abana baba metisi umukuru muri bo yandushaga umwaka umwe angirira impuhwe nyinshi mugiriraho feva nyinshi arambwira ati uyu mwana ngomba kumutwara atakava muri iki gihugu akagenda akabaho neza nawe ugasubira mu ishuri none nange nkumva namubwira ntese nange wantwaye kuko nange nari inteye imbabazi none murumva wanazengurukaga sinagiraga uburuhukiro nahoraga nzerera urabona ukuntu abantu bajya bahura n'abari abana bo mu muhanda bakagira ngo bose ni mayibobo ntabwo bose ari mayibobo hari n'abatagira aho berekeza numva namugandi nanjye ntwara ariko numva nduhuwe nuko agiye kutwara umwana wanjye ari rya sezerano imana yashaka gusohoza ko yavugaga ko atazigera aba muri iki gihugu completely byarangiye rero umwana yuriye indege ndimo kubirebesha amaso numva nezerewe imana cyane mu mutima nezererwa imana ko umwana wanjye adapfuye ahubwo agiye mu biganza byiza uyu munsi nibyo mama kanziga yabivuzeho ubushize ndi hano aravuga ngo pamera ngo afite ngo umwana ngo ugiye muri kaminuza buri wese rero yabyibaza akavuga ati umuntu ungana gutya afite umwana ugiye muri kaminuza gute ariko mfite umukobwa rwose ugiye muri kaminuza kuko bari hariya biga biri hejuru bakagira amasomo runaka birukansa agiye muri kaminuza namwe mubitekerezeho hari igihe mbitekereza abana ni njyewe cyangwa hari uwundi wamubyaye ndashima imana yagendanye nanjye muri urwo rugendo nagira ngo mvuge gatoya ko kumenya kwanjye kristo nagira ngo mbabwire ko yagiye ari mu bubiligi nyine niho amaze iyo myaka yose araza mu rwanda agasubirayo ariko ubuzima bwe buba mu bubiligi niho aba imana yamugiriye neza cyane imuha imigisha myinshi cyane ariko mvuze nabi wa ndavuze ngo ubuzima bwe buba mu bubiligi uba muri kristo yesu ariko imibereho ya buri munsi aba mu bubiligi hanyuma naje kugirirwa amahirwe nza guhura na yesu njyewe mfite abana batatu ayo mateka nyafitemo abana batatu nta mwana n'umwe nigeze ngira amahirwe yo gukundana na se bose nabatwitaga gutyo hanyuma mfite umwana wa gatatu umwana wa kabiri maze kumubyara amaze kugenda asanze se hari abantu disi birimo gusetsa ariko nimwisekere ni byiza ko kristo yangiriye neza ariko biranasekeje bayitawe kubona umuntu ungana nanjye afite abana batatu mutoya afite imyaka 14 ni umuhungu ureshya n'abahungu bamwe bari hano umuhungu wa kabiri natekereje ko imana itabaho nk'uko bambwiye cyagiye kuko icyo gihe bambwiye ayo magambo ndagenda n'ubundi sinajya muri kristo mba muri ubwo buzima bw'uruzerero narazerereye cyane ntabwo ndi bubivuge ibyakurikiyeho kuko byafata ikindi gihe kirekire reka mbabwire gatoya ku rugendo rwanjye kugira ngo menye kristo muri icyo gihe mbyara umwana wa kabiri hari muri 2008 hanyuma nza gutekereza ko imana itabaho numva ko imana idahari nari umuntu ufite ibikomere byinshi cyane mfite bitanesi ikabije mfite umujinya mwinshi cyane wo kumva nanze imana n'abantu hanyuma nza gufata umwanzuro umwana amaze kujya kwa se wa kabiri ndagenda ndavuga ntireka nze njye mu kabari hanyuma ngo inzoga nyinshi mpfi nanyweye inzoga pe ariko naranyweye nanyweye inzoga nyinshi cyane ku rwego nanjye ntago njya nibaza ukuntu ndi muzima ariko yesu ni mwiza nanyweye inzoga nyinshi kubera ubwo buzima kumva ndashaka gupfa
nkumva ndashaka gupfa kugira ngo ntakomeza kubona ayo mateka n'ubwo buzima mbayemo noneho mbaze kubyara umwana wa kabiri umuntu wese ubibonye ntashobora kumva ibyo wanyuzemo buri wese abyumva nk'uko bimeze amateka yafata wowe uko kureba niko abifata nta ubizi ntago ndi bwicane n'abantu ngo mbabwire uko byangendekeye nta muntu numwe mfite wo kwicara ngo anyicaza ambwire ngo ndashaka kukumva numva amateka yawe fata umwanzuro ndavuga ntabwo abantu banyanze nange rekanze niyahure nanyweye inzoga utubari twose twa turi muri uyu mugi nari ntuzi ndasinda cyane hari n'igihe twajyaga tuva mu Rwanda tukajya gusindira nka Nairobi aricyo kitujyanye menyana n'ibigare bizi gusinda neza uri uri musinzi umenyana n'abasinzi nyine waba umurozi ukarogana n'abandi bagenzi bawe waba n'umujura mugirana connection mwese mukiba kugira umufatanye mubwira naho amabora ari niko bajya babyita haleluya hanyuma nyine nari nzanye n'abasinzi bari karifiye ngira ngo satani yari yaragambiriye ko nzapfanishwa n'inzoga muri icyo gihe nibwo naje gukora impanuka nari maze kubyara umwana wa gatatu ariko noneho nari nareruye neza neza nakoze byinshi cyane nzabivugaho utaha ariko nta nubwo ari ngombwa ko mbivuga ndashimira Kristo wabinkuyemo ndagenda ndananirana mba mubi cyane bikabije hanyuma mbyara umwana wa gatatu maze kumubyara agize imyaka ngira ngo ibiri itatu nakoze accident ikomeye ngikora nari nsanzwe mba mu rusengero ariko gukizwa byarananiye nari naragiye gusenga ariko abantu benshi baba bari mu nzu y'Imana ariko Kristo ataragera mu mutima hari umunyamerika nibagiwe izina rye baramubajije ngo baramaza ngo ese ikintu cya mbere cy'igitangaza wahuye nacyo mu buzima bwawe ni ikihe bagira ngo agiye kubabwira ibyogajuru yagenzemo kuko yagenze muri byinshi n'ibindi bitandukanye ababwira ijambo rimwe gusa arababwira ngo ikintu igitangaza yabonye mu buzima bwe ngo nigiye yakuraga Yesu mu bitekerezo akamushyira mu mutima yamukuye ngo mu bitekerezo amushyira mu mutima ngo nicyo gitangaza cyonyine yahuye nacyo mu buzima bwe rero nanjye nari mbaye mu rusengero ariko urusengero nge ntari urusengero ntabwo mubyumvise nabaga mu rusengero ariko nge ntari urusengero hanyuma rero ntibyanyemereraga ntibyari kunyemerera yuko mbona ubuzima kubera ko duhabwa ubuzima ko twinjiye muri Kristo twashoreye imizi nari nyishoreye muri iyo nyubako ariko ntabwo nari nyishoreye muri Kristo inyubako rero ntabwo yigeze imfasha ahubwo narushijeho kuba mubi cyane muri icyo gihe rero nza gukora impanuka ndabyibuka habayeho umukecuru araza habaho abahanuzi pe barahari kandi b'Imana njyewe nemera abahanuzi cyane uwo mukecuru araza nsanga aho nabaga arankomangira ku rugi hari nka saa kumi n'imwe za mu gitondo arambwira ngo ibintu bigiye kukubaho ngo mvuye gusenga ngo Imana inyobora kuri iyi nzu ndavuga ntese ibiki mukecuru nabaga nasinze nahoranaga icupa ry'inzoga mu gitondo nanywaga icyayi cyitwa Primus nicyo cyari icyayi cyanjye numvaga aribwo buzima bwanjye numvaga nshaka no kuzakorera publicite Primus y'ubuntu nako burarirwa numva nshaka kuzabakorera publicite ntimubizi ko kugira ngo ukore publicite baguha amafaranga se njye nashakaga kuyibakorera ku buntu avuga ngo harakabaho burarirwa yaremye inzoga hanyuma arambwira ati ibintu bigiye kukubaho nudapfa uzabaho numva ngizemo ubwoba mu mutima ndamubwira nti mustecu wansenge yesu ati mvuye gusenga nindi ku musozi umwuka w'imana arambwira ngo nze kuri iyi nzu nkubwire ngo ibintu bigiye kukubaho nudapfa uzakorera imana ako muri icyo gihe na mbere yaho gatoya nagiye mpura n'abakozi b'Imana batandukanye bakambwira ngo wowe ngura gapfu usenga nkababwira nti tu ntimwebwe ndasenga iki nimwe musenga Imana yabagiriye neza njyewe ntago Imana inzi hanyuma rero uwo mukecuru amaze kumbwira ayo magambo numva ngize ubwoba bwinshi ndamubwira ngo ansengera arambwira ngo hoya ngo imbaraga zo kwisengera ziri muri wowe arigendera haciye iminsi mike cyane mpita nkora accident mbi cyane nakoze accident nari ndi mu ikamyo mvuye ku mupaka aho bita cyanika n'umupaka wa Uganda utandukanya Uganda n'u Rwanda uba mu Ruhengeri nari nsigaye mbi musanze kubwa ibihe ntago nabyo nabijyamo twarara hano hanyuma nagombaga kuva muri iyo modoka yagombaga gupakurura Musanze mu mujyi hanyuma ngendana nayo tugeze ahantu hamwe ariko ubwo nari nagiye gusindira ku mupaka nagiye kunywera inzoga numva nshaka kuzana n'iyo modoka kugira ngo nzanire ibintu yari ihetse ndasinda cyane ngo inzoga nyinshi umushoferi wayo nyine ndamubwira nti ndashaka kwicara muri kariya gatanda nkumva umunyenga w'iyi modoka yari ikamyo izi zactros zifite amakontineri abiri yari ipakiye sima nyinshi cyane ngira ngo yari narengereye ariko ngo yavuye Uganda kuyizana yumva imodoka idafite umwuka uhagije baramubwira ngo nayijyane mu Ruhengeri mu mujyi aba ariho bayipampinga bayihereza umwuka ko ziriya kamyo murabizi ko feri zayo ari umwuka
ayimanura rero hano bita mu gahunga ku mashuri ninjye wari wabimusabye ambwira ati ho yamabuja igendere muri bus ndagusanga ntureka reka ndashaka kugenda n'umunyenga w'imodoka nisabiye lift y'urupfu tugeze aho bita mu gahunga rero ku mashuri mu gihe imodoka itangiye kumanuka aho hantu mu gahunga haracuramye cyane ku bantu bahazi ego ihita imyuka irashira iratujyana imodoka ndabyibuka natangiye kugenda muri ubwenge igeze nko hagati turimo kugenda tubona abantu bari kuyibona bari nko hakurya babona umuvuduko iriho kandi urumva actros ukuntu ingana imodoka zikiroha mu gishanga zose mita ntekereza ikintu kigiye kutubaho nibwo natangiye gutakaza ubwenge simbyibuka yaje gukubita rera ahantu mu musozi bambwira yuko ngiye bansanze ahantu mu mucanga nararenze yarakubise bamwe harimo n'ababuriyemo ubuzima iranjyana ngiyeho nikubita ahantu bansanga ndyamye ku mucanga wa Kayumbu niba ari wa Kayumbu simbizi bansanga ndyamyemo napfuye nyine ku buryo icyo gihe bahise baravuga kuri radio ya Musanze baravuga ngo umudamu wari uri muri iyo mpanuka ngo yahise yitaba Imana iyo mpanuka nayivuyemo ndi paralize uruhande rwose rw'ibumoso muri icyo gihe rero nibwo nahuye na Kristo ndabyibuka nagiye gusengera ahantu ntago mbizi ukuntu nari narabaye nari narananiye Imana kuyumva neza ngo nicare muri yo kugira ngo induhure abantu benshi natangaye ukuntu bajya basenga bagasenga bavuga ngo Mana ngo n'ukuntu nagukoreye njye mba numva bisekeje cyane ngo Mana ngo ubu ngubu ibi bigira izo ndimo ngo urabyemeye ngo n'ukuntu nagukoreye tubwe nta kintu tujye dukorera Imana ahubwo Imana ituzana kugira ngo ituruhure haleluya nanjye rero nuko nguko Kristo yanzanye kugira ngo yanshakaga kugira ngo nduhuke nge simbimenye ko ari kimana ishaka ahubwo nkibe nkavuze iyo mana nshaka aho iki kuryo neze kugira n'abantu ariko niba ishaka ko nyikorera hari abantu bitwa ba Mutoni wa Sepamela benshi nitwa Mutoni wa Sepamela nkuko nababwiye ntinigende irebe kuri Facebook narebye hari amazina nkayo ahuye menshi cyane maremare ishaka wundi muntu mukoresha kumbe ntago narizi ko ari umugambi mfiteho ishaka kugira ngo inkure muri bwa buzima nabwiraga bw'ikinyabwoya impereza ubuzima bushya nange nduhuka amateka naciyemo hanyuma mba mu bitaro bivaho ndataha byari bikomeye nyine urumva nari paralize ndabyibuka rero naje gufata umwanzuro bambwiye ngo barashaka kunshaka guruka ibumoso kubera ko bari barasanze ngira ngo umutsi uzamuka ukagira amatrompe yanjye waragize ikibazo batekereza ko uzabora bashaka kunshaka guru nyine nari paralize mu gihe rero bashaka kunshaka guru ndatinya njyewe buri muntu wese yinagira ibyo atinya njya ntinya guhura n'umuntu yaracitse akaguru cyangwa akaboko afite ubwo bumuga cyangwa yaravuye njya numva mfite ikibazo n'uyu munsi sinjya amenya icyo kibazo icyo ari cyo niba ni koko ngiye gucika akaguru iyo faiblesse nyine yo gutinya kuvaho ingingo imbaho ndababara cyane agahinda karanyica njya gusenga ndavuga nti ya Mana yambwiye ngo nkizwe ndanga noneho reka ngende nkizwe noneho nyibwire ngo imbabarire ntibanca akaguru ntago ari agakiza ngira ngo nashakaga nagira ngo banyirindire sinshika akaguru hanyuma ngeze aho nari ngiye gusengera rero sinzabyibagirwa ari hari umuntu w'umuhanuzi witwa Samson n'ubu arahari yaramwiye ngo hoya ngo uri kubeshya ngo urasinya ariko mumbwire wa ngo ndasinya ko ntazongera kunywa inzoga ngo hanyuma Imana indinde gucika akaguru ndavuga nti none se Imana ndasinyana nayo niba ari Imana ko ari umuremyi iransinyisha kutanywa inzoga njyewe ariko ibyo byose ni uwo muhanuzi wanyitegereje arabati uyu muntu yarananiranye sasa aho bigeze reka tumusinyishe banzanira urupapuro na biki ngo ninsinye ko ntazongera kunywa inzoka faturupa urumva nyine nagomba gucika akaguru none se ntibiteye ubwoba ndandika ntingiye umutoni wa Sepamela nkurikije ko nananiranye nsinye ko ntazongera kunywa inzoga mu buzima bwanjye bwose kandi ko ngiye kuguma mu rusengero maze gusinya muhereza urupapuro atuhereye umunsi wa none nta muntu uzaguca akaguru ariko nagiye mbabwire ngo nari mfite ifoto nyine yerekana ko akaguru kapfuye bagomba kugaca ntabwo ibyo yavugaga yabeshyaga kuko niwe wabimbwiye ntabwo ari njye wamubwiye ibyambayeho arambwira ati uhereye umunsi wa none ntabwo bakiguciye akaguru kandi ugenda usenge n'udasenga bazaguca akaguru ariko nkavuga ntiwe nawe ari kuntera ubwoba yemwe ubwo naratashe igihe cyo gucika akaguru hari ku itariki 11 ngira ngo z'ukwa 10 nagiyeyo barebye akaguru basanga nta kibazo na kimwe kigeze kagira umwarabu umuhinde wampimye yarongera agapima aravuga ati ibyo byose ntabwo ari wowe ndamubwira nti ngiye wati se habaye iki ndavuga nti barambwiye ngo nindeka inzoga Imana ntabwo izanca akaguru ntabwo nari nzi kubeshya nyine nta sinari nzi kubica ku ruhande mbivuko arambwira ati rero iyo Mana yakoze miracle ati ka kaguru karakize we yabivuza se ka ko yabonaga ari nka turoma wenda y'impanuka ariko nuko Imana yarabikoze ikiza akaguru kanjye rwose ndataha uhereye umunsi nibwo nemeye kujya muri Kristo neza ndakizwa nakira Yesu umwami n'umukiza ari abantu bajya bavuga ngo baje ngo kuri invitation ya Mwuka Wera nkabwira nti niba namwe ngiye naje kuri convocation
nyine bwose ni ubutumire si ubutumire se invitation muzaze mu bukwe ukambara neza convocation nayo aho uko wambaye kose uritaba rero naje kuri convocation ariko ndashimira imana ko ubutumire bwose duha ari bwiza gusa hallelujah nibwo rero nakiriye yesu ninjira mu gakiza urwo ni urugendo nababwiye nanyuzemo nkimara kugera muri kristo ntago ndi buvugeho byinshi ariko ndashimira imana ko ndi umukristo hallelujah ntago nabivamo twafata umwanya tukanarara hano kuko ni urugendo rurerure cyane iyi imana umukozi w'imana yigeze kuvuga ku bigeragezo ndashimira imana yaremye ibigeragezo kugira ngo tubihagararemo hanyuma nitubisohokamo abantu bazamenya imana ntago ibigeragezo by'umukristo ari bibi ibigeragezo by'umukristo w'ubwe bimubera umumaro kandi bigahesha n'umumaro abazahura nawe rero icyo gihe ninjiye mu gakiza Imana irambwira ndabyibuka yohereje umuntu yaravuye ibyumba ngira ngo bansanga nagiye ahantu mu butayu mu buvumo abantu bajya gusengera Musanze ubwo buvumo rero abunsanga amaranje arambwira ubwo nyine nabaga nshaka ahantu hose hari abantu basenga kuko sinabaga nzimana ntago nabaga nzibye byo kungakurikira basenga yese muri ubwo buvumo uwo mugabo ansangamo arambwira ati rero ati nagiye nkubwira ukuntu Imana imbwiye irambwiye ngo nkubwire ati twari turi ahantu ibyumba simbizi niba taranabeshyaga I don't know ariko niko yavuze bari barahana ibyumba basenga ngo Imana iramubwira ngo aze kundeba ati irambwira ngo nkubwire ngo uhereye umunsi wa none irashaka kukubera papa ikakubera na mama kandi ikaba ari imenya ubuzima bwawe wamenyereye kwimenya umenyera ku umenyera ubuzima bwo kwibana umenyera ubuzima bwo kwireba no kwirera igihe kirageze ngo noneho Imana ikurere ndarira cyane ndamubwira nti ibyo ntago bishoboka kumva ngo Imana izakure buri abantu benshi babayeho mu nzu y'Imana cyangwa se mu rusengero niko tubyita batazi ngo Imana nindi abantu benshi babayeho babyumva nyine mu mateka akabyumva bamubwira ngo Imana yagera mu kibazo agahita ashaka umuntu bivuze ngo Imana ni umuntu nyine ni uriya muntu yagiye gushaka nanjye rero niko yambwiye abimbwiye numva biraremere ndavuga nti se Imana Imana umucyo cyaremye ijuru n'isi ndi kwishaka ndayikeneye ariko iraza kumbera umubyeyi gute kuko umubyeyi ni umuntu uri fiziko ni umuntu ufatika ndi burebe nkamubwira ukomereye nkamubwira ngo ndashaka kumfasha nkamubwira ngo ndashaka ko naburaye ndashaka kurya iyo Mana ndayibwira gute reka nihutemo gakeya kugira ngo ngere kuri uyu munsi ibyo Imana yakoze mu buzima bwanjye icyo gihe nanyuze mu rugendo ruremereye cyane nabwo ntago nagize amahirwe yo kubona ubuzima buhinduka ahubwo ngira ngo nibwo bwabaye worse kurusha ni mu byashize nararwaye narashonje nambaye ubusa nge n'umwana nababwiye ko nari mfite umwana wa gatatu aribwo namenye Kristo hanyuma ndabyibuka twajyaga twicwa n'inzara tuba ahantu umenya twatinze abantu bari kuduta mu materaniro n'ukuri mwihangana ariko ndimo gusoza ubuhamya buragora njyewe burangora cyane hanyuma icyo gihe Imana ikambwira ngo izangirira neza buri munsi ikambwira ngo izangirira neza ariko simbone ibifatika nk'uko twese nyine bijya bitubaho Imana ikavugana nawe buri muntu wese abagira amasezerano afata y'ibifatika ntegereza Imana biranga neza neza ntegereza Imana birananirana ariko ndashimira Imana nagiye gusengera muri Zion Temple ya Musanze niho nakirijwe mbamo igihe kirekire mbaho ubuzima bukomeye cyane abakristo badashaka kubimenya mu itorero ari byo nyambwira abantu nkabwira ngo nubona abantu batakumenya ntugahindukirane abantu ngo uvuge ngo nagiye muri itorero nta rukundo rigira ahubwo ujye uvuga ngo Mana ndabizi neza ko nanjye igihe cyanjye gihari kugira ngo uzangirire neza haleluya kuko ijambo niryo rivuga ngo Imana yafunze nta muntu ushobora gufungura kandi yafunguye nta muntu ushobora gufunga nabaye mu rusengero nta muntu n'umwe ushobora kumenya ubuzima ndimo kandi mburara nkabwirirwa nkaba mu nzu ngasonza nkenda gupfa nabo twiga kubera ko ibigaragara ari byo tugira Imana rimwe na rimwe turimo kubona abantu batarimo kutwitaho tujya duhindukirana abantu akaba aribo duhindukirana tukavuga ko batwanga kandi mu by'ukuri ibaze nawe umuntu wabuze ababyeyi mfite imyaka itanu murumva ari nde muntu ku isi wo gushobora kungirira impuhwe nta muntu n'umwe wari ufite kungirira impuhwe usibye nyine uwo nguwo wandemye ababyeyi bakagenda akansigarana mu mugambi niwe ugomba kuzavuga ngo noneho nguhereje ubuzima kugira ngo nawe ubeho haleluya hanyuma rero ubwo aho ngaho nahabaye ndi gusenga Imana mu rusengero ntihagira umenya ubuzima burakomeza buba bubi ariko nza kugira Imana muri 2015 Imana inyemerera kugaruka I Kigali amateka y'Imusanze nayo ntago nayavuga kakanya ngaruka I Kigali mpageze naho ntago byari byoroshye ariko ngira amahirwe mbona itorero nababwiye ngo nsengera muri Shekinah Revival Church nteranirayo nabwo ubuzima budahindutse busa nk'ubumeze nabi nka bimwe yavugaga umubyeyi yavuga kuri Yobu byari bikomeye cyane kuko njyewe nigeze kurwara hano habura umuganga n'umwe mvura mu Rwanda bashaka kunyohereza India habura ubushobozi bwo kujyayo ariko ubushobozi bumaze kubura ndashimira Imana ko Imana yitabuza amaboko yayo
Haleluya. Nararwaye guhera mu mutwe kumanuka kugeza ku birenge ndarwara baramvuza nta mu specialiste tutaziranye hano muri iki gihugu. Uvura izo ndwara zose. Niba ari umutwe, niba ari aba medicine interne ari abavura imitsi bose nahuye nabo kubera bose bangiraho banyitegereza ndabyibuka muri 2020 abaganga baramvuye baranyicaza baranyije barambaza ngo wabaye iki. Barambwira ati nta vitamine nimwe ugira yuzuye mu mubiri wawe. Baramwitika nta nakashiyamu nimwe ugira nta kashiyamu iri mu magufa yawe. Bambwira ko n'imisokoro yanjye murabizi ko mu magufa y'umuntu naho haba imisokoro nk'ayandi mubona mu bindi bintu. Baramwira ngo nayo yaramunzwe. Bambwira ibintu byinshi ariko urumva nubwo nawe mateka nubwo buzima bya bikomere umuntu aba yarahuye nabyo inzara ikomeye nagiye mpura nayo baravuga ngo ubuzima bwanjye nta mbaraga bufite ntabwo mfite ubuzima. Hanyuma baramvura ariko bigeraho biranga abaganga barananirwa ndabyibuka umuganga wa nyuma twabonanye n'umuganga wamvuraga umutwe w'umu specialiste akorera mu Kiyovu yitwa Mariano n'umutaliyani arambwira ati wewe wizera ibitangaza avura indwara z'umutwe akavura n'imitsi ati wizera ibitanga wizera Imana urasenga ndamubwira nti ndasenga ati noneho ugende usenge kuko nta muntu ushobora kukuvura baramaze kubibona ko nta n'ubushobozi mfite bunjyana mu Buhinde barambwira ngo ni ntahenge mu rugo urumva nari ndembye cyane nari ndwaye pe nari ndwaye ntahantu ntayivuje biranga ndashimira Imana yampaye gukira uyu munsi ndi muzima mu mubiri wanjye wose ni muzima haleluya hanyuma rero ubwo buzima naje kubusohokamo ndi ndera ntago byari byoroshye ndabyibuka njyewe n'umwana wanjye twayaga dufata amazi yagiye kwiga yiga muri Excel hano Kimironko nari kumuzana nyine uwo muhungu twanyuranye muri ayo mateka Imana ijya yomora ibikomere bakundwa murabizi namwe ijya yomora ibikomere ikamaraho ibintu biremereye ubu nawe ni umuntu wishyura miliyoni n'igice y'amanyarwanda muri iki gihugu akajya ku ishuri none hari igihe twega twicana tugakoroga amazi arimo isukari nyine aya nkayashyiramo isukari ayandi nkayashyiramo umunyu nkamuga nta yanga arimo isukari rero tugiye kuyasengera ahinduka amata ahinduka icyayi ahinduka igikoma ahinduka ibyo kurya ayandi arimo umunyu nkamuga turahindura umuceri ifiriti n'inyama nyine abantu bashonje babazi ko umuceri n'ifiriti n'inyama ari byo biryo bibaho ku isi mumbabarire nyine niko nabibonye iyo ufite ikibazo cy'ibiryo uba wumva ifiriti n'inyama n'umuceri ari byo byonyine nkamuga nibyo tugiye gusengera bihinduka ifiriti n'umuceri n'inyama nibi nabyo tubihindura igikoma umunsi umwe arambwira ati rero mama uzi n'ibindi ati ntago nzongera kunywa amazi nawe bimenye ntago ari ibiryo ati sinzongera kuyanywa imvura yajyaga igwa turi mu nzu aho ngaho nimugiye namenye Kristo Imana ijya yemera kandi turi muri Kristo Yesu neza ijya yemera ko tugeragezwa kugira ngo ibitugerageza bizahinduka ubuzima bw'abandi haleluya ijya ibyemera rwose ari abantu njye numva bahora birukana Satani hamwe ko Satani abiwanyu mumukura hehe abadayimoni muhora namwirukana mubakura hehe niba koko turi muri Kristo Yesu twarahindutse ibyaremwe bishya uwo muntu icyo kintu cyitwa Satani na dayimoni muhora mwirukana kiva hehe mu buzima bwanyu ibigeragezo byose ntabwo bituruka kuri Satani igihe kinini cyane Imana igikunda kutugerageza kuko hari ibintu igambiriye kudukoresha haleluya rero twebwe iyo tutabisobanukiye ngo tumenye abo turibo muri Kristo Yesu buriya buri mwana wese umuntu akomokaho agomba kumera nkawe haleluya umuntu wese umwana akomokaho agomba kuba afite ibimugize amen Yesu nawe rero yikoreye isoni z'umusaraba kugira ngo azarangize urwo rugendo duheshe ubuzima niko n'abakomoka mu bise by'amaraso Yesu Kristo nabo rimwe na rimwe ajya yemera kubacisha muri ubwo buzima bw'umusaraba kugira ngo niba bisohokamo duhereze Imana ishibahira kugira ngo nibasohoka bazahinduka inyenyeri zimurikira abandi amen ubwo buzima twabubagamo turi gusenga Imana ndashimira Imana yambwiraga ngo ndashaka kugukura mu mateka yahashize nkaguhereza amateka mashya buri gihe nasenga Imana nkabwira ntese ko mbona ngiye kuzapfa ma inzara iratwishe n'umwana ubuzima tubayemo tuzapfa mwebwe ntago mushaka kubyumva ariko reka mbabwize ukuri inzara yaratwishe tugera ku rwego numva nshaka gupfa ngeraho ndabisengera kuko ndashimira Imana amaze kumenya Yesu yarandyoheye cyane araryoha cyane arenga ibitekerezo by'abana b'abantu arenga ibi bintu dusengera ku manywa na nijoro hasigara gukunda agakiza gusa no gukunda Yesu Kristo tumuhereze icyubahiro umwami w'abantu naranezerewe ngera ku rwego ntamukeneyeho ibifatika ahubwo nkeneye we wenyine murimbyi niwe wavuze ngo ndyohera cyane nta buki buryoha nkawe ni mwiza n'uw'igikundiro shinshi cyane uwanyimika nk'abo umwami w'ishyanga rinini rite ndimbata ibyaha byose
ariko ariko Yesu mukunzi mwe singita kubiremese ababyeyi bafite abana mwebwe murabizi kubona umwana wawe washonje ukamubwira akakubwira ngo ndashonje kabiri gatatu kamwihorera birakomeye ndashimira imana imana imeze nk'ikizu imana ni iki imana ni igihume ntabwo imana igira nagira mbabwire ngo ngenje nezerwa nkabwira abantu ngo mwijuru ntarunguri bayo mwijuru ntarunguri iri mwijuru irunguri irimo Paulo ariko ma irunguri ntarunguri iri mwijuru irunguri irimo Petero irunguri irimo Abraham irunguri irimo bayi ariko ma irungu nta riri mwijuru ijuru ijuru ntarunguri ifite ahubwo ndashimira imana yaduhaye amahirwe natwe yo kugira ngo tuzagere muri icyo gitaramo dutaramane n'abera bose haleluya uku guterana tuba twaje guterana aya masengesho tuba turimo gusenga ntabwo turimo gukorera imana kugira ngo imana ishire irungu we oya ahubwo turimo gutaramira imana kugira ngo mu gihe gikwiriye natwe dusabane n'umwami wacu wadupfiriye nari ndimo kubabwira ngo nanezerewe Yesu ndasinda njya nkunda kumuvugaho we njya numva nezerewe nigeze kunezerwa pasiteri wanjye yigeze kubivugaho muri 2021 bagiye kujya kuyigabura kuri noheli aravata ariko pame mbabariruze uducanire iyi keke uducanire urumuri rwayo ati pamera wicaye akavuga ngo ariko mwami Yesu we kubera icyo atari we wabaye umugabo kubera icyo utemeye ngo ube umugabo uri fiziki ufatika unyishakire sinza ashakwe n'abagabo bise uko se mvuze nabi narabimubajije ngewe nabazane ni iki cyatumye utaba umugabo ufatika ngo bari ngiye ushaka mwa uko naramunezerewe ndavuga ngo ni iki kiryoshye kuri iyi si kuko tuba duteranye hari ibintu hano biduteranije buri muntu wese afite ikintu cyamuteranije hano ukeneye umwana agaterana ukeneye ibyo kurya agaterana uwahuye n'intambara uwo arwaye indwara agaterana ariko ngewe uyu nateranye reka duhereze imana yashyikibahiro halalala mba numva nteranye kugira ngo izina ry'ubuteka rihabwe icyubahiro mba numva nteranye kugira ngo imana ivuge ngo wa mukobwa nagiriye ubuntu we arateranye ari mu materaniro ari kwibuka agakiza yahawe ntabwo ateranye kubera ibyamubabaje n'ibyamurwanyije arateranye kubera ko ari icyaremwe gishya haleluya imana yarangerageje njya ntangazwa n'umukobwa ariko njya numva abakobwa nyine bavuga nk'utuntu bakavuga ngo ngiye ngo impamvu nasambanye ngo ni ukubera ko nari nabuze amavuta yo kwisiga ngo nyine imana irabizi ngo imana imbabarire ngo ndi mu buzima bubi nageze ku rwego ndi mu gakiza maze nkajya nisiga ubuto nkabwira kirisito uko mundeba nakwisiga gikotori nkisiga amavuta yose abaho umubiri wanjye usigara ari uwo nguwo nisize ubuto ntaramirima narataramenye ntaramana na mwuka wera ndamubwira nzakora ibintu byose uzanyinjizamo ntabwo mfite ubwoba bwo kubyinjiramo bipfa kuba gusa biguhesheje icyubahiro mwana kuko ndabizi neza ko ijambo ry'imana riraryoshye cyane mu gitabo cy'umubwiriza gatatu haravuga ngo ibintu buri kintu cyose cyaremwe muri iyi si yacu munsi y'ijuru ngo gifite igihe cyacu haleluya ngo hari igihe cyo kubabara hari igihe cyo kunezerwa ngo hari igihe cy'amarira hakabaho n'igihe cyo guseka maze kumenya ibyo bintu ndanezerwa cyane mbwira imana yanjye ntibipfa kuba atari bizahoraho ndanabwira ni kandi wa mugani wa mbonye atawe si yafanye ayo yote bato nitakamini atawe si yafanye we atawe si yafanye ayo yote bato nitakamini haleluya maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti nina wewe sitaogopa kamwe Mungu wangu wanishika mkono wautuliza moyo wangu sina mashaka wanibeba mgongoni waweza tu maneno na uzima libadilishe yote haleluya haleluya hanyuma imana iranyihorera nayo irambwira ngo pamera we guma aho hantu ndimo kugutunganya neza uri muri metamorphose
urimo guhindurwa kugira ngo ubundi muntu hari amateka ya kera abantu bakuziho ariko nguhishe nko kwa kundi inzu bajya bazihisha zirimo kubakwa kugira ngo nusohoka aho hantu abantu bazamenye ko ndi Imana ishobora byose haleluya Imana iranyihora nabyuka mwaka wa 2016 nahawe n'abagabo batatu imodoka n'inzu ayayaya ayo Imana ishimwe ko batanapfuye wabona bazabona n'iyi video nabo ndabasuhuje Imana yampinduriye amateka nta kiri ibyabo we haleluya haleluya hanyuma bampa imodoka n'inzu namwe ati Pamela twamaze kwitegereza tubona uri umukobwa mwiza ufite indangagaciro ndashaka kukugirira neza ariko nawe ukambera umugore wa kabiri naragerageshwe ndabyibuka imodoka ya gatatu mu nayo nsezeranya nari ndahantu kakiru maze ngo njye gutaha inderambura inzira nshamo niho nabaga icyo gihe nyoberwaho ntaha nicara hasi umupolisi wari uri ku muhanda arambwira ati cara ubaye iki sinago nabonye uko mubwira ibimbayeho ariko ndamubwira ntenda babaye ariko biraza gushira ndataha nabana Imana ese ujye uhindura amateka koko nk'uko ujye ubivuga ndabwira nta ariko ndagira ngo nsezerane nawe isezerano nyangira amasezerano yanjye n'Imana muri agenda zanjye ndabwira ndagiye dusezerane nkubwire ngo sinzigera na rimwe sinzigera ntakaza ubudahangarwa buri ku buzima bwanjye kubera ibifatika ubwo nzakubaha ukubisha nzataramana nawe sinziyandurisha ibintu ibyo ari byo byose kugira ngo mbashe kubaho nebwa ni nubona ndi butahe nzataha nindangiza nsange ba Daniel bavuge bati tugukuri isari uti Pamela we wabanye n'Imana rwose mukuri no mu mwuka ntago bigeze wemera ibyo kurya by'ubwami njya ntangara iyo turimo kuvuga icyaremwe gishya tukavuga agakiza ka Yesu Kristo narize nkabona umuntu uvuga ko gakiza nkamwitegereza nkamushakamo Yesu nkamubura numva ngize ubwoba bwinshi cyane abantu se Yesu yaje kubizina gute Yesu ntago ari izina n'ubuzima duhereze Imana icyubahiro Yesu ntago ari izina n'ubuzima haleluya ubuzima yagezemo byakwanga byakwemera biragaragara haleluya no njya ninya cyane ubuzima turimo muri iyi minsi ya none twahawe ubuntu nibwi njyewe ndi umunyabuntu ariko Mana ndi umunyabuntu muri Kristo Yesu ndi icyaremwe gisha ndi umwana w'Imana ariko ndashimira Imana ko ubuntu nagiriwe atari ubwo gupfusha ubusa nabuhawe kugira ngo umuntu nagiriwe n'abandi nibubageraho buzabahesha agaciro mu kwa Kristo Yesu haleluya amamodoka ndayanga n'inzu ndazanga ndamubwira ni wowe modoka ni wowe nzu papa ngufite tugufite ntitwifuza undi murengezi ndatarama hanyuma reka mbigeze muri 2020 ndarwara umva uwo muntu nyine nabanye n'Imana abo twabanye babyumve ntabwo nziyo nzishushanya nabanye nayo ndayibwira ngiye kubana nawe ibindi byose bijye ku ruhande mwa ibyo nashakishije ntabyo nabonye ibya data byaragenda bibona birabura ariko hari izina risumba yandi mazina ndamubwira ni izina ryawe ribasha guhindura ubuzima bwanjye abantu bose bagatangara nabona ariko niritana buhindura rigahindura umwuka wanjye gusa nzataha ngusange haleluya ndashimira Imana mwaka wa 2020 nababwiye ko narwaye nkaremba ndarwara ndapfangira kuri finale abantu bose baravuga bati noneho uyu nguyu we afite ibintu bindabamo niba atari imyuka y'iwabo ni karande z'iwabo niba atari zo ni umunyabyaha aba yishushanya mu rusengero ariko ntabwo akorera Imana naratawe ntabwo na buri muntu wese ndatabwa muri uko kurwara kwanjye nsigarana n'umwana wanjye turi babiri twenyine abantu bose barana bo mu rusengero buri muntu wese arana ariko ndashimira Kristo Yesu ugurinde ijambo yavuze ijambo Imana yivugiye niko Jardine yavuze ngo ari ku ijambo Imana yivugiye ubwayo ngo irikurikirana imyaka ibihumbi haleluya irinde ijambo ryayo ngiye kuvuga ukuntu Imana yantabaye aka kanya byatwara undi mwanya ariko nzongera ngaruke kuri part 2 haleluya noneho ari gihe nagezemo kubera ubwo buzima reka nkababwire maze nicare mumbabarere mwitahawa ndavuga ariko Mana wampaye umugabo ariko nanjye Imana umugabo yabaye nk'umbero Imana muri icyo gihe ntekereza ku mugabo numva umugabo arakomeye n'abantu Imana mp'umugabo wenda ubuzima ndimo bwahagarara bugashira bukagira ishusho Imana imbabarira unyubakira urugo wenda ubu buzima ari uko n'abantu benshi babicaye bari gusengera abagabo adasengera umugabo kugira ngo uwo mugabo we nawe bahinduke ibyaremwe bishya bahinduke isi ahubwo arimo gushaka umugabo kugira ngo bagire ibintu bubakana hagati ye nawe ariko nukuri ese kubaka urugo rutarimo Kristo Yesu rutarimo imbaraga zo kubicaremwe gishya rutarimo ubuzima buhindutse byo byatumarira iki nsaba umugabo ngo kugira ngo umugabo ampindurire ubuzima Imana iza kumbwira ijambo irambwira ngo Pamela we nago nshaka kuguha umugabo ugifite ibyo umutekerezaho ndashaka kuguhereza ibyo ushaka mu mugabo hanyuma uzashaka umugabo kuko ushaka gukorera Imana ntago mubyumvise yaramwe ngo ntago nshaka kuguha urugo kubera icyo ushaka mu rugo gifatika ndashaka kuzaguha urugo rutuma wubahisha Imana
ukamenya ko umugabo nawe akeneye Kristo Yesu. Ndashaka kuguhereza ibyo uzajya gushaka mu mugabo. Duhereze Imana icyubahiro. Ariko Yesu ni mwiza mw'abantu. Imana inkuramo amarangamutima no gutekereza icyo naba nshaka mu muntu, no gutekereza bya bintu byose tutwirwa tuza gusengera hano, irambwira ngo mu buzima bwawe ni ngiye ukeneye. Haleluya. Haleluya. Ngo abariho bareke gukomeza kubaho ku bwabo, ngo ahubwo batangire babeho ku bwande. Ku bwongo wabapfiriye. Na nyine urumva ko kantu kwari kakindimo ko kubaho ku bwanje. Kandi ku bwanje hari ahantu ndi kuva muri za karande. Izo ngizo zatumye mbyara muri ubwo buryo. Izo zatumye nangara nkajya mu muhanda kuko hari amateka menshi cyane ntavuze. Izo zari ziriho. Yesu yarashaka kugira ngo anandukanye naho ngaho narimbayeho ku bwaho ampereze kubaho ku bwe. Kuko umuntu uri muri we ngo bahindutse cyaremwe gisha. Ibyakera ngo biba bishize, dore none biba bihindutse. Ndashimira Imana ihindura ubuzima bw'umuntu mu buryo bw'umwuka akaba Kristo. Ese mvuze gute? Umuntu akaba Kristo. Niko ijambo ry'Imana ryavuze ngo nimuba muri njye, ngo amagambo yanjye akaba muri mwe. Muri Yohana 15:7. Uri muba muri njye amagambo yanjye akaba muri mwe, musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Natekereje kuri iri jambo ngira ubwo. Ntekereza umuntu yatetse icyayi, ajya afata amajyana agafata ibirungo, agashyira mu cyayi agashyiramo n'isukari. Barangiza bakakijyana ku meza bavuga ngo ni icyayi. Ntabwo munyumvise. Kandi iki cyayi batesemo amazi. Bashizemo ibirungo, bashizemo amajyani, bashizemo n'isukari. Ariko bakijyana ku meza bari kuvuga ngo tuzanye. Ese si izina rimwe? Nimuba muri nje, amagambo yanjye akaba muri mwe. Ese ubwo murumva hari honde? Ni ibintu byamaze kwicanga biba bimwe. Hanyuma kandi Kristo yinjiye mu buzima bwa Pamela. Pamela aravamo hasigare Kristo. Kuko buri gihe gikomeye kirasigara, icyoroshye kikagira gute? Kigapfa. Abura nimbabwiye ngo natwe tujya duhinduka Kristo. Ntabwo Paulo nese Paulo buri yaravuze ngo iki? Ariko buri yaravuze ngo iki? Yaravuze ngo sinjuriho. Ariho Kristo yaravuze ngo iki? Yaravuze ngo ndi Kristo. Haleluya, haleluya. Yaravuze ngo ubuzima bwanjye bwarapfuye. Hasigaye Kristo ni uriho muri nje. Bivuze ngo ubuzima Kristo atuyemo nibwo tugomba guturamo. Ibyo Kristo akora twagombye kuba ibyo dukora muri iki gihe. Niba koko turi ibyaremwe bisha, twakagombye kuba tudahagarara gusa ngo tubivuge, ahubwo bigahinduka ubuzima muri twebwe. Imana ishimwe yampaye kugirirwa neza. Nkakira Yesu mu buzima bwanjye, akaza akampindukira ubuzima. Nari mvuze ngo ndashimira Imana ihindura ubuzima bwo mu mwuka bukavamo ikinyugunyugu. Hanyuma ntihindura ibyo gusa, igakiza n'amarangamutima, nayo nzayavugaho utaha. Yamara gukiza amarangamutima, igakuka gukiza no mu bifatika. Halo. Ndashimira ubu ngubu wa wundi wajyaga yicwa n'inzara ari kuzenguruka imihanda. Nanjye ubu nagaburira abandi, ni ukuri kw'Imana. Nanjye ubu nahura n'abashonje bakarya. Nukuri kandi ntago ari amagambo yo kubwiriza hano, kandi ndashimira Imana ko byose yabihinduriye rimwe. N'ubukwe nzabatumira vuba, kandi ga muzabutahe, muzanyemerere mu butahe. Haleluya. Rero narindi bo kubabwira ngo umuntu wese utegereje Imana ntutegereze amasezerano nkuko bajya bavuga. Ariko twe dutegereza abahanuzi, kandi abahanuzi baba bafite umuntu ubatumye. Imana dufashe dushake Kristo utuma abahanuzi. Haleluya. Duhishurwa agakiza ka Yesu mu mitima yacu. Hanyuma ibyo abandi batubwira ari ijambo nakunze cyane muri Yesaya. Yavuze ngo ni muri Yeremiya. Ngo rega nzi ibyo nibwira nzabagirira 29:11. Ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira. Mbese naka gift mfitiye nka mama Kanziga. Ni njye uri kukibwira, ntabwo abandi bantu bagize gute bakazi. Na mama Kanziga ntabwo akazi. Ngo hari muri ibyo bintu yibwira abahanuzi batamenye, abavuga butumwa batari babwiriza hano, abashumba batari babwiriza hano, ngo ibyo nibwira nzabagirira. Hari ibintu bibitse muri Kristo tutararebesha amaso. Aravuga ngo ni amahoro, ntabwo ari iki. Imana idufashe bakundwa. Ntabwo naje kubwiriza, naje gutanga ubuhamya. Ariko Kristo aduhishurira urukundo rwe ruri muri twebwe, rudutere gukunda Kristo. Haleluya. Yesu tumukunde cyane. Yesu tumukunde cyane. Yesu tumukunde cyane. Kuko yatwitangiye. Ayi Yesu tumukunde we. Yesu tumukunde cyane. Yesu tumukunde. Yesu tumukunde cyane. Umwami tumukunde. Yesu tumukunde.
mbabwire ngo nta gikomere mfite mu mutima wanje mu maranga mutima Yesu yaragiye aromora njyango ni jambo riri muri Yesaya 9 rivuga ngo azaba umwami w'amahoro ni 9:10 Haleluya Yesaya arimo kuvuga umwari uzabyara umwa aravuga mu bintu yavuze yaravuze ngo azaba umwami w'amahoro haleluya njyangira ubwoba bwo kubana umukristo ufite ubwoba bw'ibihe ubwoba bukanyica ukumva barimo kuvuga ngo ibintu ngo byahenze ku isoko ngo mwisi byakomeye nkamubwira nese mu byo bavuze iwanyu ho barimo kuvuga ngo iki duhereze Imana icyubahiro umurokore ufite ubwoba muri ibi bihe bya none biteye ubwoba nyine turi mu bihe biteye ubwoba noneho n'umuntu wamenye Yesu wahindutse icyaremwe gisha nawe afite ubwoba Imana idufasha cyane haleluya munyemere muhaguruke dusengane Imana Yesu tumukunde cha Yesu tumukunde we Yesu tumukunde kuko we babwira akakantu muhagaze namwe mukajyane kababerekeza umunsi ishize mu kwezi kwa mbere nararwaye cyane ndarwara ariko ndwara numva ntago nzi ibintu ndwaye ivyari byo nafatwaga n'umutwe nkumva muri ruraka mu bwonko ho nyine noneho ndaremba ariko ndasenga mfite amasengesho yanjye ariko nawe akubera amasengesho mu izina mujye mwatura ijambo ry'Imana haleluya icyo yatuvuzeho kirakomeye kurusha amagambo tujya tubwira Imana mbwira Yesu ni njyewe ndi icyaremwe gisha ndi muzima kubera ko ubuzima bwawe buri muri njyewe mwa nanze ubuzima bw'indwara ndashaka ubuzima bwawe kuko ntabwo bujya buvangirwa ntabwo bujya bubangamirwa ndakomeza ndasenga ntyo ari mu gicuku ndarota yego nabona abagabo batatu ngo ikintu cyari kibazanye abari abagabo banini si rwose sinabona uko mbavuga ngo bari baje gukura mu bugingo bwanjye niko baje bari kuvuga mu nzozi baraza bakihagera numva ko nsikamiwe numva wagira ngo hari ikintu kinyamyeho cyane kidasanzwe nshaka kuvuga mu izina rya Yesu Kristo birananira ariko ko kanya numva ijwi riramwe ngo ceceka wigira icyo bivugaho turi kugira icyo tubikoraho bafite bafata baravuga ngo kugira ngo bankuremo bugingo ngo barabanza kukura ngo bafite machine naratangira abandi si umwijimira hari bari bafite machine ngo bagiye kura muri database ngo barebe ngo kugira ngo babishobore ngo barakuramo ngo barebe itariki yange y'amavuko ngo ni umwaka ngo ni ukwezi barangije bakubitamo ya matariki nababwiye 26 z'ukwa 8 muri 90 muri 89 n'umunani babishiramo biranga baravuga ngo hari yari ibeshe ntago ari cyo gihavuka bajya muri 87 bajya muri 80 muri 90 bajya barashakisha barabura babura ibyo bi babura itariki yanjye babura umwaka navutse barawubura bagiye kugenda reka babwira akantu bavuze baravuga ngo nawe yahindusha identite umugabo umwe muri bo aravuga ngo yahindusha identite ngo ntabwo akiri muri identite abo Mumera mashi Kristo munyemere muhereza amaso. Aravuga ngo yahindushe identity. Kumbe musaza wanjye ararota petit frère wanjye akijijwe vuba ndashimira Imana yamugiriye neza nawe yarafite amateka. Petit frère wanjye arota umuntu arimo kumubwira ngo uyu mwaka wa 35 pamera arimo. Ngo niwe papa wanyu yapfuyemo niwe nawe yagombaga gupfiramo. Mpita mubwira inzozi narose namubwira ngo njyewe nahinduriwe identity. Sararangiye urupfu ntabwo ruriho. Hariho Kristo Yesu muri njye. Ntabwo nzapfa nzarama ntekereza abantu imirimo y'Imana. Kandi njye ninjye gupfa ntabwo nzapfa. Ahubwo ngo twebwe tujya dutumirwa duhereze Imana icyubahiro. Haleluya! Ngo twebwe ntabwo dupfa ahubwo bagira gute? Baradutumira. Ariko murabyumvise? Ntabwo twe dupfa bagira gute? Maze n'intumirwa ngiye gupfa. Zagiri byishi mu bitavu ariko baravuze ngo yahinduje identite narabyutse ndamubwira satani n'uwiteka guhane satani we wari uri gushaka pamera wa wundi wahuye na bwa buzima byararangiye barashinguye hariho umusaraba kandi uwo musaraba ni wo bendera warasimana ishubahiro ndashoje Imana ibaho umugisha ngira ngo mbabwire ngo ntabwo turi muri identite z'amateka y'iwacu ntabwo turi muri identite z'abega n'abanyiginya ntabwo turi muri identite z'abakomeye n'abaroheje turi muri identite y'umwami w'abantu haleluya